ubusesenguzi bwimbitse mu kigano ubusesenguzi bwimbitse dusesengura amakuru anyuranye muri politike umutekano ubukungu ubuzima ibidukikije imibereho y'abaturage n'ayandi kurikira ikiganiro ubusesenguzi bwimbitse buri wa gatandatu isamu ya kugira saa tatu za mu gitondo iki kiganiro twongera kukikugezaho kuwa mbere isamu ya z'umugoroba wa kugera saa tatu kuri Energy Radio 88.8 FM ubusesenguzi bwimbitse amahoro amahoro kuri wowe ukurikiye Energy FM reka tugire tuti ikaze mu kiganiro ubusesenguzi bwimbitse mbere na mbere tutangire tugushimira tukaba turi hano muri studio nkuko bisanzwe tuje kugezaho ikiganiro cy'ubusesenguzi bwimbitse aho kuri uyu munsi ndi kumwe na Dr. Manirere nkaba ngira nti Dr. Manirere amahoro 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 tuhuza kandi na Dr. Sisi tutari bubashe kubana ariko nawe tuzi neza ko turi kumwe mu kiganiro kubw'izindi nshingano hanyuma tukaba tuje kugira ngo tubagezeho ikiganiro nk'uko mwabyumvise abakunze gukurikirana ikiganiro ubusesenguzi bwimbitse kuri Energy Radio ukurikiye uko twatangiye cyane cyane ko ukurikiye uko twatangiye mu busesenguzi bwimbitse dusesengura politike amakuru anyuranye imibereho myiza ariko tukagaruka cyane cyane ku bihugu aho babigeze ndetse tugasesengura politiki rusange yaho biri ngira ngo tutiriwe tunatinda cyane wenda mbere yuko twinjira no mu nshoza nanjye abadukurikiye wenda batamenyereye Energy Radio nge nitwa Patrick Uwineza akaba ningira ubuyobora iki kiganiro tukaba rero twabahitiyemo inshoza twahisemo kuza guterura tugira tuti yaranzwe n'amateka yihariye mu miyoborere yabayemo guhirika ubutegetsi bya kenshi iyobowe n'uwahiritse ubutegetsi mu buryo budasanzwe ifite uruhurirane rw'ibibazo iterwa n'amatsi bihugu ifite igenamigambi ryo kwizahura mu bukungu aho ngaho ushobora gutekereza ibihugu byinshi ariko urebeye nko kuri kira cya gatatu twavuze ngo iyobowe n'uwe heritse ubutegetsi mu buryo budasanzwe hari uwo abantu bashobora gutekereza twigeze no kuvuga aho hano ubwo rero niyo mpamvu twerekeje aho rero nta handi twerekeje muri Burkina Faso igihugu cy'inyangamugayo yego au pays des hommes intègres ni Burkina Faso muri 2024 aho twibaza tuti n'uruhurirane rw'ibibazo mu kwigobotora mpatse ibihugu ibyo rero ni cyo turi bwibaze ariko wenda tudatinze nkaba nagira ngo Dr. Manirere muri aka kanya udufashe hari umuntu udukurikiye yumva cyose igihugu cy'inyangamugayo kirirwamo imiduru akaduruvayo cyangwa kiba kifite ibibazo bigeze aho muri kuvuga ni igihugu giherereye he gira icyo tubwira kuri iki gihugu kugira ngo udukurikiye avuga ati icyo gihugu bagiye kuvugaho ndenze kuba nzi izina ryacyo gusa urakoze Patrick wari ubivuze neza uravuga uti Burkina Faso ni igihugu cy'inyangamugayo ni byiza buriya tukiri kuri iryo zina ndagira ngo ngaruke ko Burkina Faso iri mu bihugu bike bifite amazina afite icyo avuga mu byerekeranye n'uburyo abaturage baba bakwiye kwitwara cyangwa se nuko baba bakwiriye kubaho tubashimire rero mwese aba hisemo neza mugahitamo gutega amatwi ubusesenguzi bwimbitse muri aka kanya ariko kandi cyane tunibukiranye ko iyo dusesengura tuba tugamije gutanga amakuru icyo tuba tugamije ni ukugira ngo twubake umuntu wuzuye
ushobotse kandi ushoboye uhugukiye uhugukira gukora icyiza neza ufite ubwaguke kuko iyo tuvuga Energy Radio Patrick bivuze neza hari umuntu wabo twimishe bwa Bertrandie cyitegererezo ariko dukunda kuvuga ngo we energize the creative generation turi rwose muri mu maradio make yemeje gukomeza kuba intarumikwa mu gukomeza gutanga ubumenyi bugamije n'uburere Patrick rero rombajije uti Burkina Faso ni iherereye he iteye ite Burkina Faso ni igihugu kiri mu burengerazuba bwa Afrika ikaba igihugu cyahoze ubundi kitwa Haute Volta Upper Volta kigeze kwitwa gutyo kigeze kwitwa Haute Volta umurwa mukuru wa Burkina Faso ni Ouagadougou akaba ari umujyi mwiza cyane rwose kikaba ari igihugu kera turi bato bajyaga batwigisha ngo urwanda ni igihugu kidakora ku nyanja aya magambo no kuri Burkina Faso yavuga kuko nacyo ni igihugu kitagira inkombe z'amazi kikaba kigizwe hanini n'ubutayu ariko kikagira n'ubukungu bushingiye ku buhinzi iyo urebye iki gihugu kubera ko giherereye mu burengerazuba bwa Afrika Patrick ubwo kuba giherereye mu burengerazuba bwa Afrika bifite icyo bivuga mu byerekeranye na ningere cyangwa klima kuko gifite imiterere idasanzwe yiganjemo ubutayu amabuye n'imisozi mito ubutayu amabuye n'imisozi mito kuko nk'iyo urebye nko ubuso bwacyo ni mu bihugu ntabwo ari bito cyane ariko ntabwo akigereranya n'ibihugu binini muri Afrika kuko cyo gifite kilometero kare zisaga 274 na 200 kikaba kigizwe n'ubutayu bwo mu gice cya Sahel ngira ngo abantu bakunda kumva ibyo bihugu biri muri Sahel harimo na Samari n'ibindi hamwe n'ahantu ariko hepfo yaho ukasanga igishanga kubera iyo miterere yacyo igatuma muri Burkina Faso hagwa imvura nke cyane mu bice byinshi by'igihugu abaturage baho umuntu aba ari kumwe nabo cyangwa se umuntu yagiye no kwakorera ukababwira uti aha hantu mubaho gute kuko twebwe Patrick twamenyereye ko igihugu cyacu kigoma imvura ikabije ikamara amezi abiri itaragwa abantu batangira no kuvuga isengesho ry'imvura ariko abagabo isengesho ryo gusaba imvura mbabarire ariko abagabo bo barabimenyereye hanyuma iyo urebye ubutumburuke bwacyo ukareba n'uburyo imisozi iteye hari imisozi mito itavuna cyane mu majyaruguru naho amajyepfo y'igihugu akaba arimo ubuso bunini bw'ibishanga n'imirimani naho higanje cyane ibyerekeranye n'ubuhinzi hanyuma iyo urebye ikirere cy'iki gihugu gifite ubushyuhe bw'icyo bita tropique no kuvuga ko iyo urebye ku miterere y'isi aho iki gihugu kiri bituma gishobora kugerwaho n'ubushyuhe buri hejuru cyane mu gihe cy'impeshi kubera ko mu gihe cy'impeshi abaturage baho bavuga ko usanga harimo umuyaga uza nawo ushyushye ngo Patrick utekereze kuba ahantu hashyushye hakaniyongeraho no kuba noneho haza uwo muyaga ushyushye muri rusange rero ni igihugu kidakunda kugwamo imvura kuko uretse mu gihe cy'impeshyi nabwo imvura itaba nyinshi ikagwa hagati ya Kamena na Nzeri mu minsi yashize yaraguye hanyuma iyo urebye imigezi hari imigezi minini izwi harimo nk'umugezi witwa Muhun ni umugezi mwiza cyane hari na Rotary Club aho hafi hari n'indi migezi iriyo ariko iyi migezi akenshi kubera ibyo navuze haruguru byo kuba Burkina Faso ari igihugu kirimo ubushyuhe bwinshi bukabije cyane imigezi rimwe na rimwe bifite amazi make abaturage basaga 80% kimwe n'ibindi bihugu byinshi biri munsi y'ubutayu bwa Afrika munsi y'ubutayu bwa Sahara ariko ndetse na bimwe biri haruguru y'ubutayu bwa Sahara iki gihugu abaturage benshi babwo batunzwe n'ubuhinzi
cyane cyane bakibanda ku bigori ibishyimbo umuceri na kotoni yingiye ntabwo iwacu tuyigira ariko hakaza akagobe ko ngiye gushyiramo kuko iki gihugu cya Burkina Faso kinakungahaye ku mabuye y'agaciro cyane cyane zahabu ngo ubwo mbivuze buhoro kuko ubwo twavuze impatsi ibihugu ubwo maratangira kumva n'impamvu baherekeza ibiganza byabo kuko ubukungu bwa Burkina Faso n'ubwo bushingiye ku buhinzi ariko kandi banafite n'icyiciro kinini cyangwa se Kigali cy'abakora ibyo babamo n'ibyo berekeramo byose bishingiye kuri zahabu iki gihugu rero ni na byiza Patrick ko tuvuga ko gifitanye umubano n'igihugu cyacu cy'u Rwanda bafitanye umubano cyane cyane umubano ushingiye ku bucuruzi ndetse n'uburezi ndetse no mu bya diplomasi yego urakoze cyane Dr. Manirere ku tunyuza mu nshamake yatuma ukurikiye iki kiganiro cy'ubusesenguzi bwimbitse hano kuri Energy FM ikaba radio y'ikitegererezo yumva mu byukuri ngo iki gihugu turi kuvugaho turi kugarukaho cya Burkina Faso giteye gite giherereye he ariko nibagiwe no kuvuga neza ko akiri ari kimwe mu bihugu bifite imipaka myinshi kuko gihana imbibi n'ibihugu bitandatu buriya kuba gihana imbibi n'ibihugu byinshi bikaba bivuga ko kiba gifite nyine uko kigomba kubana muri diplomasi kuko nk'ibyo byo mu majyaruguru hari Mali itoroshye mu burasirazuba hari Niger mu majyepfo y'uburasirazuba hari Benin mu majyepfo hari Togo mu majyepfo agana iburengero bwaryo hari Ghana hanyuma mu burengerazuba hakaba Cote d'Ivoire buriya ibingibi byo kuba gihana imbibi n'ibihugu binyuranye byinshi nabyo bifite icyo bivuga kuko ibihugu byose biherereye mu burengerazuba bwa Afrika ni nabyo bigize kari agace ka Sahel ni ukuvuga cyane cyane Mali na Niger ni nayo mpamvu bakubwira ko Mali na Niger twigeze hano kubivuga byishyize hamwe bigakora umuryango wabyo bigamije kwiyomora kuri CEDEAO yego urakoze cyane Dr. Manirere ngira ngo mpereye no kuri icyo ngicyo wari uvuze Burkina Faso ni igihugu nacyo nyine nk'uko kizengurutswe n'ibindi bihugu ntabwo ari igihugu gikora ku nyanja yego ntabwo ari igihugu gikora ku nyanja ahangaha rero ho igihugu gikora ku nyanja twibutse abantu ko guhera mu mwaka w'igihumbi 1992 umuryango mpuzamahanga werekeranye n'iby'amajyambere OCD wavanyeho ko abantu bajya bavuga ibihugu ngo bavuge ngo MPI enclave limitrophe pays limitrophe yego no kuvuga kubera iki babivugaga no kubera ko hari hatangiye kira kintu cya mondialisation cyo kuba isi igenda ihinduka umudugudu none bavuga bati nidukomeza kujya tuvuga ngo kuko hari ibihugu byabyitwazaga bakabyitwaza bati murabona twe nidukora no kunyanja ariko nabwo ari cyo ngicyo bivuga ubuse u Rwanda wamenya aho ruteri inkingi ruterwa inkingi patri u Rwanda rusanga hose u Rwanda rwaranze rugera kure rugeze ahantu kandi mu byukuri ntabwo natwe inyanja tuyikoraho nize twe bwari inyanja dukoraho ntabwo tuyikoraho ariko kuba mudakora ku nyanja nivuga ko mudakora ubucuruzi nibindi bivuga ko tutanakora ku bihugu bikora ku nyanja yego ntabwo aha nukuvuga ngo ushobora kuba udakora ku nyanja ugakora ku bihugu bikora ku nyanja none ukagira ubwo bucuruzi kandi ikindi igihe babivugaga gutyo ubwikorezi bukoresheje indege bwari bukeya ubukoresheje ku butaka bwari bukeya noneho icyo gihe bakaba bavuga ngo mu byerekeranye n'icyo bita physiocracy muri economy bakavuga abamerikantiliste bajyaga bacuruza bakavuga ngo igihe ubwato bwikoreye ibicuruzwa bukaba budashobora kugera mu gihugu cyawe ngo icyo gihugu gishobora gukena ariko ibyo ngibyo nibabivuga byari bifite agaciro kuko mu kinyejana cya 14 na 15 ubera bihugu nk'Ubwongereza ndetse na za Amerika zikiri za koloni 16 icyo gihe bari batunzwe na bera by'ubucuruzi na basogokuruza n'abandi bose babacakara batwawe mu bwato Patrick nta bibuga by'indege bahagurukiyeho yego urakoze cyane Dr. Manirere ngira ngo abantu badukurikiye hari abashobora kuba bafite amakuru kuri iki gihugu tugiye kugarukaho
hari nabandi bafite amatsiko yo gukomeza kwibaza twumva muri icyo gihugu bahavuga byinshi ese Dr. Manirere iki gihugu cya Burkina Faso umuntu wakimenyekanyemo cyane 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 muri aya mateka turi kuvuga ni igihugu cya Thomas Sankara. Thomas Sankara ni izina ryamenywe diravugwa rikubera uyu nyakwigendera hari ibintu bidasanzwe yakoze mu mateka y'isi nk'umuyobozi wari ufite impinduka wagaragazaga impinduka zidasanzwe ku kurwanya abampatsi ibihugu ariko noneho urwo rugamba numwe mu barutangije kuko nawe yagiyeho hari abandi bahanyuze yahamaze igihe nyuma yaho birakomeza biravurungana biravurungana tunyurire mu mateka y'imiyoborere y'iki gihugu mu kanya watubwiraga mu nshamake imibereho aho iki gihugu giherereye ariko twereke mu nshamake amateka y'imiyoborere y'iki gihugu kurinda tugeze kuri Ibrahim Traore nawe tuza kugarukaho kuko turi muri 2024. Urakoze Patrick, urabivuze nibyo kuko iki gihugu cyamenyekanyemo Thomas Sankara ariko ntabwo cyabayeho mu gihe cya Thomas Sankara gusa. Ndiye no kuvuga ngo na mbere yaho cyabayeho ariko nyine ni umwe mu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Ni nayo mpamvu umuvuze n'iyo kuvuga ngo abantu bakopeze ntabwo tubabwiye ngo bakopere abageshuri badukurikiye batagera ngo umuntu agomba gukopera ariko abantu mwivumbura amatsiko abantu bahaye uvuze Thomas Sankara uhita uvuga na Ibrahim Traore kubera ko abantu basigaye bavuga se le nouveau Sankara kubera ko uburyo n'uburyo na discourse azivuga yatangiye no kugarura ya magambo Sankara yavugaga ngira ngo ibyo ngibyo turaza kubigeraho ariko iyo urebye mu mateka y'imiyoborere ya Burkina Faso icyambere nuko ni kimwe mu bihugu byaranzwe n'impinduka nyinshi za politiki. Impinduka nyinshi za politiki iyo bavuga impinduka nyinshi za politiki baba bavuga uko za republika zagiye zisimburana nicyo bita za republika uko zagiye zisimburana hanyuma impamvu ibyo ngibyo babivuga ngira babivuga ni kubera ko buri republika izana amatwara yayo ikazana ibyo igomba gukoreraho ariko hakagira nyine bakora ibikorwa bizaba irage igihugu kizagumana mu gihe kirambuye hanyuma aya mateka Patrick karangwa n'ikintu cyitwa imyivumbagatanyo. Ibintu byitwa imivumbagatanyo ni ibintu bizwi. Ni ukuvuga ngo kuba Rujigo wo muri Burkina Faso ndavuga gutyo kuko bo baracyasoresha umuntu basanga atarasoze bagahita bamukubitiraho ingufuri aho ngaho ubwo kubera ko aribyo nabonye kubyita gutyo niba mugiranye ikibazo agafa gitereka akaba katagaragara nyine murarwana impunduro. Ibyo nyine ikintu cyitwa kwivumbagatanya nibyo ngibyo. Hanyuma mu butegetsi rero bwabo hakaba harimo icyo cya impinduramatwara ni revolution hakabamo coup d'etat ikintu bita guhirika ubutegetsi ndaza kubigarukaho hakabaho noneho no gukuraho ingoma z'abanyagitugu ariko iri jambo abanyagitugu tukaza kuryitondera uze kunyibutsa tuze gusobanura ikintu cyitwa uwo bita benevolent dictator. Benevolent dictator ni umuntu abantu bashobora kwita umunyagitugu ariko abaturage be batamwiti umunyagitugu akitwa umunyagitugu n'abatagaburira mbese abo yabujije gukora ibyo bashaka muri icyo gihugu bagahita bamwita umunyagitugu urumva ibyo ngibyo nabyo ni fenomeno ubu ngubu isigaye ikomeye hanyuma rero iki gihugu iyo urebye mbere y'ubwigenge Burkina Faso yakoronjwe n'abafaransa ubwo nituvuga ko yakoronjwe n'abafaransa turasanga hari abafaransa bahageze mu myaka y'1800 na mbere yaho gatoya hanyuma mu mwaka w'1919 nibwo iki gihugu cyaje kwitwa Haute Volta kibyiswe n'abafaransa ni ukuvuga ngo kera umuntu wize mbere y'ubwigenge bwa Burkina Faso ntabwo ushobora kumubona akubwiye ko yize igihugu cyitwa Burkina Faso hariho umugabo igitabo yari yaranditse cyitwa Afrique Noire kiri uzwi cyane w'umunyamateka we acyandika yagaragazaga ko yari yaravuze ko yitwa Joseph Kezabo niba nibuka gutyo yari yaravuze ko ngo Burkina Faso ngo kimwe byibura mukerekana ko yigenze
aruko yahinduye izina kubera ko we yize bababwira gutyo ngo Haute Volta bwo kabita Haute Volta na handi hantu Burkina Faso bahereye bayita ko ari Haute Volta kuko nureba igisobanuro cy'izina bivuga nyine bya birinda ndi kuvuga by'ubushuhe ariko kugira ngo babyite gutyo niki nukubera ko hari imigezi abafaransa babonye iri hara muri karagace ni imigezi itatu harimo Volta y'amajyaruguru n'umugezi witwa Nakambe hakaba wundi witwa Muhuni navuze n'undi witwa Nazino n'uri mu gice cy'amajyepfo noneho abafaransa muri icyo gihe bavuga ko kugira ngo babashe kugaragaza imbibi z'icyo gice bafatira aho ngaho bakavuga ko arahantu nyine hari kuri ubwo butumburuke bwaho ngaho ariko nuza kuri voltage y'ubushyuhe n'ibindi byose rero utanyara kuvuga ko bayise gutyo kubera ko bahageze bagasanga harashyushye nufata ubushyuhe bubahara muri Burkina Faso ukabugereranya n'u Bufaransa urasanga ko ari ibintu bibiri bitandukanye hanyuma rero Burkina Faso muri iyo myaka nyine icyo gihe nibwo yiswe Haute Volta noneho icyo gihe abaturage bakaba barakubiswa ibiboko bagashishikarizwa guhinga ibyo abakoloni bazakoresha mukanya mu bihingwa navuze Burkina Faso ikizeho harimo igihingwa cya cotton ubwo ngiye kubigereranya n'abazayirwa a l'époque babwiye guhinga Evea na caoutchouc noneho Evea ariko ku iki gihugu twari tutagira imodoka kugira turi guhinga ibiti bivamo amapine urumva naba nabo rero bahingishijwe ibihingwa byoherezwa mu mahanga bafatwa nk'abacakara Burkina Faso ibona ubwigenge ku ya gatanu Kanama 1960 icyo gihe yari iyobowe na Maurice Yameyogo wari minisitiri w'intebe wa mbere icyo gihe anahitaba perezida wa mbere yayoboye Burkina Faso hagati y'umwaka wa 1960 n'i 1966 n'itandatu hanyuma ashyiraho ubutegetsi bushingiye ku ishyaka rimwe ibingibi ikintu cya monopartisme Patrick uraza kureba bira bihugu byinshi byabonye ubwigenge byahitaga binashyiraho iki ishyaka rimwe rukumbi muri za mirongo Dr. Sisi niba duteza amatwi icyo kintu yakundaga kukigarukaho mu myaka ya za 60 ntabwo abantu batekerezaga ko igihugu gishobora kugira amashyaka menshi kandi akumvikana ibyo ntago byashobokaga rero harariho ikintu kimeze nk'ihangana nawe rero yashyizeho ishyaka rimwe rukumbi ibyo biza no gutuma bavuga ko kandamiza abatavuga rumwe hanyuma ahirikwa ibibaye kudeta ya mbere ahirikwa ku butegetsi bitewe n'imyigaragambyo y'abaturage ndetse n'ubukene n'imyitwarire mibi y'abategetsi hanyuma ahirikwa ku butegetsi n'uwitwa Sangure Ramizana. Sangure Ramizana rero wari umugabo w'ingabo afata ubutegetsi. Iyi epoke ya za 1966 ukazana mu 1980 ni epoke y'aho abasirikare bafataga ubutegetsi. Ku buryo bukomeye cyane bagafata ubutegetsi. Abaperezida bari barabonye ubwigenge babaga rimwe na rimwe batari abasirikare batazi n'igihe kukirwana n'ikindi niwe ariko nabyita barabaye imirimbanyi za politike ariko bakagenda bashyiraho aba kuko nureba urasanga Mobutu Sese Seko Kuku Mbendu wazabanga ahangaha niho uri busanga kudeta urayisangamo aho ngaho muri periode kubera iki kubera ko yaravuze ati yewe narebaga Rumumba nkabona afite desordre moi je ne me parle desordre j'ai mis l'ordre c'est tout ni ukuvuga nuko nguko babaga babitekereza uyu rero Sangure Ramizana wari umugaba w'ingabo yafashe ubutegetsi nyuma ya kudeta nari muze 1966 ayobora iki gihugu afatanyije n'igisirikare noneho ariko aza gushyiraho amatora kugira ngo abe uwatowe mu buryo bwa demokarasi ariko ntiyakemura ikibazo cy'ubukungu kandi wibuke neza ko abaturage icyo bari bareze uriya ya mehongo uniki ni ikibazo cy'ubukene abaturage bakomeje gukena haza kubona n'imyigaragambyo y'abakozi n'abaturage noneho we aza kuvanwa ku butegetsi mu mukwabu wa gisirikare
ntabwo bajya babyita kudeta kubera icyo batabyita kudeta baramufashe baramufata bamusohokana mu biro shisha itabona nuko mbese ni ukuvuga yego nayo ni kudeta ariko uburyo byakoze urabona kudeta bajyaga kuri radio bakavuga bati ici c'est le général qui vous parle l'armée a neutralisé le gouvernement ubonaga ariko babikije tube perezida twamufashe twamugumanye urumba mu mukwabo wa gisirikare hanyuma aza gusimburwa na Saye Zerbo uyu Saye Zerbo nawe yarundi musirikare wafashe ubutegetsi mu 1980 nyuma yo guhirika Ramizana Zerbo rero ashaka guhindura uburyo bw'ubuyobozi ariko agira ikibazo gikomeye kiki cyuko guhera muri za 60 hari abantu bari baramaze kumenyera uko ibintu bigenda hanyuma rero ubutegetsi bwe ntibwamara igihe rwose kuko yamaze imyaka ibiri gusa nayo ituzuye aza guhirikwa n'uwavuzwe cyane witwa Jean-Baptiste Ouedraogo ubundi ngebaho n'ijya amateka ya Burkina Faso uyu niwe numva niwe bajyaga bavuga kubera iki uzimama bamuvuga ni ukubera ko akurikirana Thomas Sankara urumva Thomas Sankara w'igihanganye uyu yahiritse tugomba kumumenya uyu yavanye ku butegetsi uyu rero Jean-Baptiste Ouedraogo muri 1983 nawe yaje gukurwa ku butegetsi kubera iki kubera ko nta abasirikare bari barambiwe ngo abanyapolitike badafite icyerekezo gifitiye abaturage akamaro aho ngaho mbisubiremo badafite icyerekezo gifitiye abaturage akamaro ubwo rero muri 1983 umusirikare w'icyitegererezo Thomas Sankara yafashe ubutegetsi noneho akora kudeta ashyigikiwe n'igisirikare ariko anashyigikiwe n'abaturage ababaye ku isi bamwe muri bake bakora impinduramatwara bagashyigikirwa n'igisirikare ariko n'abaturage bakaba babari inyuma icyo rero yakoze yatangije impinduramatwara ikomeye cyane ishingiye kuri ibi bintu bikurikira kwigira kw'igihugu iterambere ry'ubuhinzi kurwanya uruswa no kwigenga mu bukungu urumva Patrick muri za 80 ugatinyuka ukabwira abaturage ngo kwigira kw'igihugu kwigenga mu bukungu ayo yari amagambo akomeye cyane ku buryo aya magambo ari mu byaje kumucisha umutwe yego kwigira kw'igihugu kwigenga mu bukungu no kurwanya ruswa urumva niba ruswa yaramaze kuba institutional ari mu gifashi cy'ubutegetsi imaze imyaka myinshi imaze imyaka 40 nuvuga ngo abantu barya ruswa baba barubatse ikintu cyuko babigenza baba bafite modus operandi bafite uburyo bw'imikorere wowe uri perezida kugira ngo ubusenye ukugenda ubwinjiramo ubugenda uri gukora ku bintu byamaze gushinga imizi ku buryo ukugenda ubikoraho baragusunika bakaba babona umeze nk'aho ugize ute ubabangamiye rero icyo yakoze gikomeye ntabwo ngiye kumugereranya n'abandi ariko ubwo wenda abantu batekereze yavanye igihugu mu bukoloni bw'imyumvire Patrick ni ukunda kutubaza ngo iki kiganiro ngo uko turi kugikora ngo muri iki musigira iki yavanye igihugu mu bukoloni bw'imyumvire uvuga gutyo ngo ubukoloni bw'imyumvire Kubera ko iyi Burkina Faso ntabwo yari kizamuye ibendera ry'Abafaransa. Kuba baramanuye ibendera ry'Abafaransa bakazamura ibendera rya Haute Volta cyangwa ubwo ya Burkina Faso nkuko yahise abyita. Ntabwo byavanyeho ko abantu bakomeza gukoronizwa. Nanabwira abantu ko buri ikibazo si ibyo abantu baba basinyiye, ikibazo si ibyo abantu baba banditse. Ubu leta ishobora gufata ahantu ikacisha umuhanda. Iyi mihanda yose twirirwa twubaka mu burengerazuba bw'igihugu bagacisha ahantu umuhanda wowe mu mutwe wawe ukaba udashobora no kubona ko aho ngaho bacisha umuhanda ugomba kuhubaka akaduka ugashyiramo sarodo kwa fili ahantu bakuzaniye umuriro abantu bari kubazanira umuriro ngo ni umuriro wo gukoresha kuri telefone ngo gucomeka ngo gasakuza hose hari imiriro nayo hose n'andi benshi bari gushyira imiriro yego uwo muriro urawuhashyira numara kuwashyira hanyuma rege ntabwo ishinzwe guteza imbere amaduka byumva neza rege yo izazana umuriro w'amashanyarazi ariko kuba utakoronijwe mu mutwe ni no kureba ayo mahirwe nyina gukikije na za Burkina Faso nazo yarababwiraga ati ariko mureke twumvikane turahari nta bafaransa batuyoboye
ariko se mwarete tukivana mu bigerekeranye n'ubukoroni mu mutwe ku kibazo cy'ubukoroni mu mutwe ari cyo kibazo gikomeye ikibazo cy'ubukoroni mu mutwe abantu bari abafaransa bakoreshaga uburyo Dr. Sisa yagomba kubusobanura neza bakoreshaga uburyo bwo gukoroniza abantu bagakora ikintu bita assimilation nuvuga ngo niki ni kuba nkabo burani niyo mpamvu uramugati mu Bufaransa ukunda cyane ndagushubije bawita pe français burya ntagara ibyo uzi kubona abantu batonze umurongo njyewe nagize amahirwe rimwe yo kujya muri bira bihugu yaba za Mali Burkina kabona abantu rwose ni mugoro batonze umurongo nka kwa kundi njya bona I Kigali abantu batonze umurongo rwose bari kuri discipline bategereje gufata bus yego kandi nabo bategereje umugati ukibaza ari umugati bategereje kavuga uti nyine tu kubera ko ariko babimenyereye abantu bamenyerejwe ibi rero byo urukumba ibi rero byo guhindura abantu mu mutwe kuko mu myumvire icyo yakoze yahise hindura izina rireka kwitwa Haute Volta aravuga ati iri jambo Haute Volta ni rifaransa ubwaryo uretse no kuba ridafite icyo risobanura mu byerekeranye n'imiterere y'igihugu cyacu muri rusange ariko ni rifaransa reka twitwe izina riri mu rurimi rwacu rifite n'igisobanuro umuntu ashobora kumva ahita avuga ati rero twe twitwa Burkina Faso bikavuga igihugu cy'inyangamugayo cyabagabo b'inyangamugayo cyangwa se igihugu cy'inyangamugayo cy'abantu nyine b'inyangamugayo yego Sankara rero yakoze impinduka mu bijyanye n'uburenganzira bw'abagore aba mu bantu ba mbere bateza imbere ihame ry'uburinganire imibereho y'abaturage gushyira imbere politike z'ubutabera anakora ikintu gikomeye cyane cyitwa kutagendera ku banyamahanga kitwa pressure y'abanyamahanga kuburyo ngira ngo hari twaza no kureba nko mucyo yigeze kuvuga yigeze kujya muri OAF muri IMF muri banyize avuga ati rega twebwe ntago tuzishira imyenda mwaduhaye kuko mwayiduhaye tutayibasabye mwebwe mwaraje muje kudukoroniza mukenera imihanda kugira ngo imodoka zanyuze inyuremo noneho nizinyura mu zizajye zitwara ibicuruzwa byanyu kugira bibohereze mu mahanga twebwe rero iyo myenda mwaduhaye tutayibasabye urugo byumva nous refusons de payer la dette noneho abivuze abaperezida bandi bo mu bihugu bya Afurika bari bahari baraseka bavuga ati alors niba mushaka ngaho mu gitondo nimugende mwishure kuko we yaravugaga ati ikizakura Afurika mu myenda nuko Afurika ireka gufata imyenda igahagarika gukomeza gufata imyenda twari dufite twese tukayihagarika tukabaho uko tugomba kubaho nibwo buryo bwo kurwanya ubukoroni naho nidukomeza guhabwa imyenda hano twigeze kubisobanura mbwira abantu bararikira ikiganiro turi kwategurira ku byerekeranye n'imfashanyo zitangwa n'Ubushinwa mu inkunga y'Ubushinwa kuri Afurika itandukanye n'inkunga y'Abanyaburayi itandukanye n'inkunga y'Abanyamerika ku buryo butandukanye n'iyo birebye uhita uvuga uti aba bantu sinzi bari baragiye ntago mvuze ko ariko Afurika igomba kubaho ariko ni ibintu bibiri udashobora kugereranya urabyumva neza n'abangaba rero nawe yaravuze ati oya ntago dushobora gukomeza kubaho tubeshejwe nyine umuntu uravuga uti twubaka ibitaro ni inkunga twubaka umuhanda ni inkunga twubaka ishuri ni inkunga bizarangira igihugu cyose kiri mu myenda umeze nka igihugu wagize ute bakigurisha ikibazo bavuga inkunga kandi ari inguzanyo kirimbuze bageraho bakagusonera inguzanyo baguhaye bakakubwira ngo ishyura inyungu urubizi ko nabyo babikora cyane rwose hari uburyo bwinshi bigenda bigira bikorwamo ibi rero ntago byaje kumuhira kubera ikibazo cya mpatsibihugu kubera iki twavuze ko iki gihugu gikize kuri zahabu sibyo iki gihugu gifite amabuye y'agaciro yandanyuranye iki gihugu naho giteye naho kiri muri kara gace na ahantu muri Burkina Faso uretse yo yonyine na ahantu hafite amabase militaire y'abafaransa za base militaire no muri Niger na handi hose ibi rero byaje gutuma bifashisha umukapiteni wari inshuti ye magara witwa Blaise Compaoré afatanyije n'abandi basirikare aza guhirika ubutegetsi muri 1987 ikigero rwose agira imbaraga hanyuma arayobora aratorwa ku buryo yabaye perezida wa mbere wa Burkina Faso amaze imyaka myinshi ku butegetsi kuko yamaze imyaka isaga 27 urumva
2017 ariko bakazajya baravuga ko akoresha amanyanga mu matora gusa muri 2014 nkuko nakoze kuva ku kigugu kibamo imyivumbagatanyo habaye imyivumbagatanyo y'abaturage yamuhiritse ku butegetsi nyuma yuko yashaka kongera kuyobora ahungira hehe muri Côte d'Ivoire hanyuma nyuma yo kweguza compaore iki gihugu cyagiye mu bihe byinze bacyuho hatorwa Michel Kafando umuyobozi by'agateganyo hanyuma muri 2015 perezida Christian Kabore atsindira kuyobora iki gihugu ariko ure uyu wari watsindiye kuyobora iki gihugu ntiyarangiza manda kuko muri yaje guhirikwa n'uwitwa yaje guhirikwa n'umusirikare witwa Paul Ari Sandaogo Damiba bitewe n'umutekano muke w'igihugu uterwa n'ibikorwa by'intagondwa ziterabwoba hanyuma nawe ntiyaramba ku butegetsi kuko muri 2022 hajeho ndaje kuvuga ngo mushuti wa Patrick ni wa muvuzi urumba aza guhirikwa na Ibrahim Traore wari umusirikare ukiri muto uyu Ibrahim Traore ashaka agarura uburyo bw'igena migambi n'uburyo bwo gukora ibintu bigiye kumera nk'ibya Sankara ni niyo mpamvu ubu ngubu abantu ntago bakivuga Compaoré ntago bakivuga ba Kabore nabandi ahubwo ubusige bavuga Ibrahim Traore bakavuga na Sankara akabaribo bamera nkaho bahuze ubu rero muri iki gihe akaba muri aya mateka nkuko nayo mbivuze y'imiyoborere ya Burkina Faso bikaba akaba ari amateka mvuze mu ncamake ari amateka arangwa mu bikorwa bya gisirikare wowe duteza amatwi ukabuheruka kubona perezida wa Burkina Faso ukamubona ari kugenda afite pistole yambaye gisirikare akikijwe n'abasirikare ari kugenda mu gifaro birani bisanzwe muri Burkina Faso amateka y'imiyoborere ya Burkina Faso na amateka y'igisirikare urakoze cyane ngira ngo muri urwo rugendo umuntu arukurikiye ukareba umubare wonyine wabo bantu bagiye basimburanwa ku butegetsi urabona ko ari munini ugereranije ariko by'umwe ariko wenda byagera kuri Blaise Compaoré bikarangira we afashe imyaka 27 rwose ariko wajya kureba icyo yasize nyine nacyo ugasanga biracyoroshye kigihugu cyari gifite uwo murage wa Sankara nyine washatse gukora impinduka zidasanzwe mu gihe gito ariko agakurikirwa n'igihe kirekire cya Compaoré ngira ngo aba bantu baraza kuba mu ruhuri rw'ibibazo ruza kuza gukurikirwa Dr. Mani rere ni ikintu gikomeye ikintu cy'intambara ziri muri kara gace icyo bita gace ka Sahel ko mu butayu bwa Sahara ziturutse ku bibazo byabaye mu bihugu by'Abarabu biri ruguru y'ubutayu bwa Sahara myivumbagatanyo ariko ahanini wareba nk'ibyabaye cyane muri Libya mu nkundura yo gukuraho Muammar Gaddafi wareba ingaruka byagiye bisiga muri kara gace ukaza kuza kwibaza ibi byo biraza guhurira he nkuko wari ubivuze mu kanyuti iki ni igihugu uzasangamo abasirikare ukabona umuyobozi wenda n'umusirikare aragenda mu modoka ya gisirikare yarikirijwe n'abasirikare benshi mbese mu bihe by'ibihugu biri mu ntambara none urumva wo wabuzi ko batatu bane baheritswe n'abasirikare sibyo uko buri perezida uri aso araryama gasinzira neza yumva buri buke nta kibazo kugira ubwo nuko babimenyereye niko utaribwa ntarinda kandi yagukanze ntiva minturo niko inyamaswa idakenga yishwe n'umututiza abanyarwanda n'abahanga cyane yego babivuze batyo noneho ibyo rero wabireba harabo bita ba jihadiste yego imitwe y'iterabwoba yego yakomeje kuzamuka iteza akaduruvayo kuva muri 2015 kukazamuka yewe n'uyu munsi imyaka igiye kuba 10 none ibi byose
ko ari akaduruvayo twibajije muri iki kiganiro gifite umutwe ugira uti Burkina Faso muri 2024 uruhurirane rw'ibibazo mu kwigobotora bampatsi bihugu. Aha ngaha ndaza guheraho nanone ngusaba kudufasha kumva uruhare rwa mpatsi bihugu mu bibazo noneho bya Burkina Faso. Kugira ngo byumvikane neza, sinzi niba uburyo ikibazo ukibashije bidasaba no gusubira inyuma gato. Uyu mpatsi bihugu hano tuvuga ni mpatsi bihugu usifurwa undi mpatsi bihugu ninde? Yego. Hanyuma uruhare rwe muri uru ruhererekane rw'ibibazo bitarangira muri iki gihugu. Mpatsi bihugu ni uruhurirane rw'ibihugu by'ibihanganye byigeze gukoloniza isi, gukoloniza ibihugu binyuranye, bikaba ubu ngubu byarabihaye ubwigenge, ariko bikabiha ubwigenge nari ryo kuvuga ngo butuzuye, kubera ko ari byo bikomeza kugenga ubukungu bw'ibyo bihugu, imiyoborere na politiki. Iki ni kibita mpatsi bihugu. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze gutyo mpatsi bihugu ni imperialisme mu buryo bworoshye. Icyo ngicyo kikaba giterwa n'iki? Kikaba giterwa ahanini nuko ibihugu bya Afrika nk'uko twabivuze byagiye bihabwa ubwigenge bugarukira gusa ku kuba ibyo bihugu byahawe ibendera n'indirimbo yubahiriza igihugu, bigahabwa n'amazina, bigahabwa n'abayobozi, ariko ugasanga biracyafite ikibazo gikomeye cyerekeranye no kwigenga nk'ibihugu ubwabyo. Kubera iki kwigenga? Kubera ko byagiye bigaragara ko uko igihugu gihabwa ubwigenge ariko kikimwa uburenganzira mu kwifatira ibyemezo, gisigara kitwa ko ari igihugu gifite ubwigenge ariko mu by'ukuri ari ntabwo. Ndagira ngo twifashishe kubanga bw'ibyuma turebe muri za 87 kugira ngo twumve iki kibazo cy'amatsi ibihugu. Ndagira ngo turebe muri 87 none turebe n'ubu ngubu, uraza guhita wumva uruhare rwa matsi ibihugu. Ce sont les colonisateurs qui endettaient l'Afrique auprès des bailleurs de fonds, leurs frères et cousins. Abadukolonije nibo batumye Afrika ijya mu myenda bakoresheje abo bavukana nabo, bene wabo n'ababyara babo. Ni ukuvuga ngo bajyaga gushaka, ni ukuvuga ngo Afurika bayihaye imyenda bakuye kuri bakuru babo, kuri babyara babo. Ibyo rero bikaba bivugwa na Thomas Sankara aha hari mu mwaka w'1987. Nibo bahaye Afurika. Ariko iki kintu Patrick kirakomeye, ni ukuvuga ngo baduhaye imyenda basabye nabo bene wabo. Bivuga iki? Bivuga ko iyo tubishyuye tuba twishyuye ba bene wabo. Meze ni nk'uko wambwira uti njye nta mafaranga mfite ariko mfite murumuna wanjye uyafite, reka yakumpere. Ubwo bivuga ko za nyungu nuzimuha, ubwo nyine n'ubundi ni njye uzaba uzihaye. Yego, uwo ni Thomas Sankara. Ibyo yari ari kubivuga rwose, iyo urebye kuri iyo video uhita wabona nka Kaunda wayoboraga Zambia n'abandi benshi. Nous étions étrangers à cette dette. Nta ruhare rwose na ruke twari dufite muri kuri uyu mwenda. Nous ne pouvons donc pas la payer. Niyo mpamvu tutagomba kuwishyura. La dette, c'est encore le néocolonialisme où les colonisateurs se sont transformés en assistants techniques. Na umwenda ni ubundi buryo bwo gukomeza kudukoloniza, aho baza bakavuga ko ari uburyo bwo gufatanya mu bya tekinike. Kuriya bakubwira ngo tubahaye inguzanyo, iyi nguzanyo tubahaye mugiye kubaka umuhanda, ariko umudage, umuholandi, umubirigi, umunyamerika, umurusiya, umufaransa, umushinwa azaza aba ari gukora ibingibi, noneho ayo mafaranga ugasanga amafaranga asigaye ameze nk'agumi wabo, kandi akaba ari mwebwe muzabyishyura byose. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Yego. En fait, nous devrions dire qu'ils se sont transformés en assassins techniques. Reka ndekeraho ngaho. Tugereranye hano amagambo abiri. Assistance technique na assassin technique.
nukufuga ngo nukufuga ngo ahonga aho nukufatanya mubya teknike ariko ariho nukwica abantu mubya teknike kwangiza igihugu mubya teknike ku buryo usigara igihugu cyose nta muntu numwe uzi gukora ibintu uretse uwo ngo hari bihugu ubu Patrick bifite ikoranabuhanga riba rigengwa n'ibindi bihugu ku buryo iyo bageranye ikibazo n'icyo gihugu kibagenga ibi babaho nuko ako kanya bahita batakaza ubushobozi bo ubwabo bwo kwikorera bya bindi kabone naho byari ibyibanze urumva niba Thomas Sankara hano muri 1987 yaravugaga ati iyi Burkina Faso yacu aba bantu mubona twita ko araba cooperant technique bahari ko arabatera nkongo ko arabahuzungu bibihangange bafite ubumenyi ntabwo ari bo ce sont des assassins techniques nabicanye mu byerekeranye na technique we niko yabivuga gugereranyije ugeranyije bivuze mu ukabise et ce sont eux qui nous ont proposé des sources de financement des bailleurs de fonds internes que l'on emploie chaque jour comme s'il y avait des hommes dont le bâillement suffisait à créer le développement chez les autres. Bakavuga bati niyo mpamvu bo bagiye batubwira aho tugomba gufata imyenda nkaho ukwayura kwabo kuvuga iyo bayuye twebwe duhita twiteza imbere ni kuvuga ngo ibi bihugu bya Afrika byose bikimara kubona ubwigenge byawe n'ikibazo gikomeye cyo kuvuga ngo none tuzatera imbere dute basigara bavuga ko kugira ngo batere imbere bagomba guhabwa inkunga bira bihugu bibategeka ko bagomba guhabwa inkunga n'ibihugu bagomba guhabwa inkunga n'ibihugu by'amahanga iki rero cyuko bagomba guhabwa inkunga n'ibihugu by'amahanga nicyo cyatumye ibihugu byinshi muri icyo gihe hagati mu myaka za 60 na ubwo kugera muri za 80 ibihugu bya Afrika byinshi byari byarabonye ubwigenge ariko binafite imyenda myinshi rwose ces bailleurs de fonds nous ont été conseillés, recommandés. On nous a présenté des montages financiers alléchants, des dossiers. Nous sommes endettés pour 50 ans, 60 ans, même plus. Ati byo byatumye batuzanira amadosiye yanditse neza bakatubwira ukuntu ari byo kutugirira akamaro birangira dusinye imyenda tuzishyura mu myaka 30, 40, 50 ndetse no kurenza iyo myaka Afrika isinya amasezerano y'imyenda. C'est-à-dire que l'on nous a amené à compromettre le peuple pendant 50 ans et plus. Ibyo bikavuga ko ubwo abaturage bacu tuba tubashyize mu kibazo mu myaka 50 cyangwa ndetse n'izarengaho. Tukaba tubashyize mu kibazo mu myaka 50 cyangwa se kurenza imyaka 50 tukaba tubashyize mu kibazo. Mais la dette c'est sa forme actuelle contrôlée dominée par l'impérialisme une reconquête savamment organisée nyamara iyi myenda n'uburyo bwo kongera kwigarurira Afrika kuko bikorwa mu buryo bateguye neza bwo kongera kutwigarurira bakaba baraduhaye ubwigenge buri gihugu kikaba kigenga ariko bakaba bakora ku buryo bongera kutwigarurira bakoresheje kuduha imyenda pour que l'Afrique sa croissance son développement obéisse à des paliers à des normes qui nous sont totalement étrangères, faisant en sorte que chacun de nous devienne l'esclave financier, c'est-à-dire l'esclave tout court, de ceux qui ont eu l'opportunité, la ruse, la fourberie de placer les fonds chez nous avec l'obligation de rembourser. Ibi ngibi bigatuma usanga abanyafrika mu buryo bwo gukora bahinduka abacakara mu byerekeranye n'imari ibyo bakora byose bakaba bakorera abakoresheje ubwenge bwabo n'uburyarya n'amanyanga atuma baduha inyungu baduha inguzanyo izo nguzanyo inyungu zibyaye zikabagirira akamaro tugahora mu myenda buri gicyo dukoze cyose kikungukira bo aho kungukira twebwe tugahora turi abacakara. On nous dit de rembourser la dette. Ce n'est pas une question morale.
ce n'est pas une question de ce prétendu honneur que de rembourser ou de ne pas rembourser. Monsieur le Président, nous avons écouté et applaudi le Premier ministre de Norvège lorsqu'elle est intervenue ici même. Elle a dit, elle qui est européenne, que toute la dette ne peut pas être remboursée. La dette ne peut pas être remboursée. La dette ne peut pas être remboursée parce que, d'abord, si nous ne payons pas, nos bailleurs de fonds ne mourront pas. Soyons en... hari muri yimbwirwa ruhame ya Sankara haraho akoresheje ijambo ryavuzwe na ministri w'intebe wa Norvège aho yavugaga aterega buriya n'umwenda wose ntabwo umuntu yawishyura Sankara rero akavuga aterega ntabwo dukwiriye kwishyura kuko nitutanishyura ntabwo bivuga ko abatugujije uwo munsi bazapfa ibyo ngibyo byo nibyo ntibazapfa par contre si nous payons c'est nous qui allons mourir ariko twebwe nitwishyura tuzapfa nitutabishyura ntimuzapfa ariko twebwe nitwishura tuzapfa tuzapfa kuberako bizadusaba ko twangiza ubukungu bw'igihugu cyangwa se mu yandi magambo tubuza abaturage b'ibyibanze kugira ngo tubashe kwishyura umwenda mwaduhaye tutabasabye soyons en sûrs également. Ceux qui nous ont amenés, ceux qui nous ont conduits à l'endettement, ont joué comme dans un casino. Quand ils gagnaient, ils nous exigent le remboursement. Et l'on parle de crise. Non, monsieur le président, ils ont joué, ils ont perdu, c'est la règle du jeu. La vie continue. Arakoze cyane kandi akomeza ruhukira mu mahoro nyakubahwa Thomas Sankara perezida wa Burkina Faso aho agize ati erega abaduhaye imyenda bari bameze nk'abari gukina urusimbi barangije bamaze kurukina mu rucyo giye mu gukina urusimbi nako twari twasezeranye ko tugomba kubishyura niba rero ubu ngubu baratsinzwe ni umukino nyine umukino baratsinzwe nuko nguko mureke tureke kwishyura ubuzima ukomeze aya magambo rero kuyavuga gutyo kandi akayavuga mu gihe bampatsi bihugu bari bafite imbaraga muri Afrika kandi imbaraga bari bafite muri Afrika zikaba ari imbaraga zari zihuye naho twari tuvuye nk'ibihugu bya Afrika ni ikintu gikomeye cyane ibi rero byaje gutuma uyu Thomas Sankara ahinduka ikibazo kuko ndagira ngo ikiganiro uyu munsi turimo gushaka kugaragaza ibibazo uruhurirane rw'ibibazo Burkina Faso ifite ndetse tukanagaragaza n'uruhare rw'amatsi bihugu ibi byaje gutuma bavuga ko rwose uyu perezida Sankara ari énorme dérangeant. Bamubonye nk'ahari umuntu rwose uteye ikibazo. Couché dormir. C'est pas ni président François Mitterrand ubu Faransa yese avuga ati rwose le président Sankara c'est un homme un peu dérangeant. N'umuntu uteye ikibazo. Utuderanja mu yandi ma ntibabyita gutyo n'umuntu duteye ikibazo c'est pas un homme c'est un homme un peu dérangeant le président Sankara hein et non c'est vrai il vous titille il vous pose des questions quoi avec lui il n'est pas facile de dormir en paix kuko ntashobora gutuma usinzira mu mahoro Patrick rero ku kibazo turi kwibaza ngo uruhurane rw'ibibazo tukamenya matsi bihugu uruhare rwabo naho ngaho ngira ngo duhere none reka tubigereranye n'uyu munsi tubigereranye n'uyu munsi turebe ngo ikibazo ni hehe kiri ni tureba ministri w'intebe cyangwa ubanye n'amahanga wa Burkina Faso hari ubutumwa yavuze muri ONU ejo bundi mu nama ya 78
ni ministre witwa Basom Baziye bavuga ko rwose buriya ngo ari mu bantu bake b'abasivili bumva impamvu Burkina Faso igomba gukomeza kugendera ku mpindura matwara ya Sankara. Yari yoherejwe nande, yari yoherejwe na President Ibrahim Traore. Ajya kuvuga diskuru ashira ikibazo gikomeye cyane ku meza y'abari bitabiriye inama, amera nkaho yibutsa abantu ibibazo Burkina Faso yanyuzemo, ko atari ibibazo yonyine yihariye, ari ibibazo iterwa na sisteme y'isi muri rusange. Excellence, Monsieur le Président de la 78e session de l'Assemblée générale des Nations Unies. Excellence, Monsieur le Secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, distinguées personnalités. Au nom de Son Excellence, le Capitaine Ibrahim Traoré, Président de la... Izina rya Président Ibrahim, Capitaine Ibrahim Traoré, Président w'inzibacyuho wa Burkina Faso. Transition chef de l'État. Recevez les salutations fraternelles du peuple et du gouvernement du Burkina Faso. Au nom du peuple burkinabé, je m'incline respectueusement sur la mémoire des grands leaders dans le monde. Harero niho uhitubona ko Burkina Faso koko nje kuvuga ngo arakasongo yihwa. Urumva bajye kuvuga discours ariko bavuga ngo mbere yuko ntangira ndabanza kwibuka ku buryo bw'umwihariko aba bakurikira. Abanaje kuvuga rero abanaje kuvuga Patrick n'abantu bishwe na matsibihugu agiye kubivuga ku buryo arabivuga yabivuga umunyamerika hicaye atubwo nitwuru kuvuga mu kandi kanya atubwo n'umunyapolitika ari kuvuga agiye kuvuga n'abantu uretse nabo batishe nabo bakwiye kubitegetsi nabo bateye ibibazo ni babandi nyine bazwi bavuga ugahita ubona ko ari babantu bahanganye na matsibihugu kugeza ubwo bamwe babisize mu buzima abatarize mu buzima bahabereye ibimuka baramugaye abataragize ngo bicwe ba ibihugu byabo bahindutsemo ikibazo. Niyo mpamvu uyu muyobozi muri Burkina Faso agira ati ndagira ngo mbanze nibuka babakurikira. Tu en fais rêver et espérer d'une société humaine juste et équitable. Ati kuko bari baraharaniye ko Afrika izaba Afrika yigenga ikaba Afrika yaho buri wese afite uburenganzira bungana. À travers leur engagement, détermination et esprit de sacrifice. Je cite notamment Fidel Castro de Cuba. Fidel Castro Cuba. Nous kuvuga ngo ibintu bari kuvuga Patrick muri 2024 na gatatu iki gihe hari 2023 nuvuga ngo nubu ngubu inama ya UN oya 2024 nuvuga ngo niba urebe iyo myaka iraho hagati ibintu bitigeze bivugwa mu gihe cya Blaise Compaoré. Kuko uburyo iki kiganiro giteruye nuko kugaragaza ngo ubundi kubera iki Burkina Faso ifite biro ruhurirane rw'ibibazo mu kwigobotora matsibihugu. Nuko yigeze gushaka kwigobotora matsibihugu mu gihe cya Sankara nkuko twatumaze kubyumva muri diskuru yo muri 2017. Hanyuma le fait c'était byari bikiri biki ariko bigitangira. Bikiri bito cyane. Ariko ariko byari bigitutumba bigitangira barabizi byo. Hajyaho Compaoré umara imyaka 27 yose ibyitwa impindura kwara ntabihari kubisiba ashaka kubisiba ubu rero biri kugaruka birimo kugaruka niyo mpamvu bari kujya gufata zizikura ko bati reka mbanze babwire reka mpere kuri Fidel Castro Patrice Emery Lumumba wa Congo Modibo Keita du ngo nuvuga Patrice Emery Lumumba ubwo uravuze nde uravuze Patrice Emery Lumumba wibuke ko Patrice Emery Lumumba ejo bundi vubaha bari bari kuvuga ngo mu byabashije gusigara ku mubiri we ni iryinyoreka iryinyobari yizana nuvuga ngo bemeye ko aribo bamutwitse cyangwa bamwishe mu byukuri uko bamwishe batubwira uko bamwishe uko bashaka niko babivuga niba warumushyize muri acide niba warumushyize mu mashini kamusya niba uko byagenda kose ariko ibyo ngibyo nyine arabivuga kandi akabivuga agendeye kuri kuhobo aho bari akamera nkaho nyine avuga ati abo ngabo yego Ruben Uniobe et Félix Moumier du Cameroun Sylvanus Olympio du Togo
Sylvanus Olympio du Togo uzukuno yagiranye ibibazo n'abanyasimbe bikomeye cyane. Che Guevara de l'Argentine. Che Guevara ibihugu byinshi byose yagiye. Martin Luther King et Malcolm X des États-Unis d'Amérique. Martin Luther King urabizi n'urupfu rwe muri Amerika waharaniye ubwigenge bw'iki bwabirabura. Nelson Mandela de l'Afrique du Sud. Nelson Mandela urwanyije iki? Apartheid. Jomo Kenyatta du Kenya. Kenya? Kenyatta watumye Kenya iba nkakuriye nkakuriye imeze ikagera ku gihugu cyuko buriya abongereza ba n'ubu ngubu ariko n'ubu ngubu wo muragira cyahari hari ibigo byinshi mpuzamahanga uretse ko ntago narindwa kuvuga ku Rwanda rugenda nyine rubaryana inamba nkuko babivuga mu mvugo y'iki gihe ariko ibigo byinshi mpuzamahanga byabaga muri Nairobi ni n'inshuro nyinshi banyarwanda muduteze amatwi uzumva ngo Rwanda rwakiriye ambasaderi wa Bangladesh uhagarariye igicari Nairobi buri yavuze ngo ufite igicari Nairobi ntabwo ruko Nairobi ari haramazu bifite icyo bivuga muri politike ni ukuvuga ngo mu rwego mpuzamahanga muri Nairobi abahamaze igihe kirekire mu byerekeranye na diplomasi twebwe akaba ariko turi gutangira ibyo ngibyo kubikora kera ntabwo nasobanukirwa n'ibindi byo gufite icyicaro ku buryo ubu ngubu nabaye sensible iyo bavuga ngo twakiriye ambasaderi w'igihugu runaka bavuga ntafite icyicaro nkaryoherwa no kuvuga no kumva ngo Misiri ufite icyicaro i Kigali. Norvège ufite icyicaro i Kigali mu Rwanda. Biba ari byiza. Kuko ubwuzi cyabivuga ko iyagiye mu kindi gihugu cy'abaturanye nko mu Burundi bahita bamubwira ahita avuga ngo bakiriye ambasaderi wa Norvège muri Burundi ufite icyicaro i Kigali. Yego. Nuko babimeze yego abo bose. Amical Cabral de la Guinée-Bissau et des îles Cap-Vert. Marianne Ngwabi du Congo Brazzaville. Le capitaine Noël Isidore Thomas Sankara du Burkina Faso, etc. Ashoreje kuwabo nungu. Noneho ajya guhitazamo gute abo bayobozi bose. Ces leaders. Nyine ko bavuga mu gifaransa cyiza cyane rwose. Ces leaders ont été pour la plupart exécutés de façon violente. Abenshi muri bo barishwe nabi bishkurubozo. Et d'autres assassinés à travers le feu des prisons et des empoisonnements. Abandi bararogwa, abandi baricwa. Leur seul crime a été pour chacun d'eux l'incarnation des rêves, des ambitions, de l'espoir des peuples meurtris, violés, violentés et pillés. Icyaha bose bari bahuriyeho ni kimwe. N'inzozi zo gutinyuka kurota Afrika yigenga. Izo nzozi nicyo cyaha bari bahuriyeho. Kubera ko barwanyaga ko abaturage bashobora guhohoterwa bakomeza guhohoterwa cyangwa se bakabaho ari abantu bakandamijwe. Monsieur le président, ma présence à cette tribune honore des Nations Unies au nom du Burkina Faso, pays des hommes intègres. N'est pas pour ériger des murs de lamentation. Je ne suis non plus là pour vous livrer l'évidence, mais j'ai été plutôt mandaté en sacrifice pour vous dire que le mensonge d'État, l'hypocrisie diplomatique, la boulimie du pouvoir, la recherche effrénée du gain, l'esprit. Kuba ndi hano ntabwo naje kugira ngo nubake urukuta rw'amaganya ariko kandi ntabwo naje kubasingiza. Ntabwo naje kuganya ariko kandi sinaje no kubasingiza. Icyo naje gukora ni ukubabwira ko ibibazo dufite bishingiye mu byerekeranye n'uburyarya mu bya diplomasi, bishingiye mu kukugundira ubutegetsi, ibyo byose ari byo bigize bitya bikarinde muri iki Afrika. Ngo rero Patrick gusubiza ikibazo babajije ngo uru ruhurirane rw'ibibazo wenda turaza no kureba ngo ibibazo bafite ni ibihe uri kubyumva ariko biroroshye ahangaha guhita dusobanukirwa ibyari byo. Urabona dufite igihugu cyatangije impinduramatwara irapfuba, noneho ubu ngubu dufite igihugu cyongeye kugarura iyo mpinduramatwara. Wowe urumva icyo gihugu cyagira amahoro? Ni ukuvuga ngo mpatsibihugu bose barakangutse bari kwitegereza bakareba bakavuga bati ibintu ntabwo bishoboka. Sankara yagarutse. Bakavuga bati Sankara yagarutse.
ibi rero bifite ikintu bivuga mu byerekeranye na politike mpuzamahanga kuko haba harimo ikintu cyo kongera gukora mu jisho abampatsi bihugu kandi mu gihe baba bari baramaze imyaka isaga 30 bari baramenyereye kuvunuma yabakongeza kundi rero icyo gusobanura ko noneho ubu ngubu wagenda akaba ari wowe ubakanga akaba ari wowe babuza amahwemo ni ikibazo gikomeye cyane niyo mpamvu ubona muri ibi ngibi byombi harimo izi mpindura matwara zimeze gutyo hanyuma iyo tuvuze mpatsi bihugu ntabwo nanirwa kubivuga ahangaha iyo tuvuze mpatsi bihugu ni byiza ko ku buryo budasubirwaho mvuga ko mpatsi bihugu wa mbere n'ubufaransa uruhare rw'ubufaransa muri mu miyoborere muri Burkina Faso ariko no muri kara gace muri rusange kuko na gace karikara koronijwe n'abafaransa ni cyo gihugu cy'amatsi bihugu cya mbere kuko muri kara gace ni igihugu cyagize uruhare runini mu mateka ya Burkina Faso cyane cyane mu gihe cy'ubukoloni no mu bihe byakurikiyeho nko mu gihe cy'ubukoloni n'uva mbere y'ubwigenge Burkina Faso igihe yitwaga Haute Volta yari koronijwe n'abafaransa ikaba yari iri mu gice cyitwaga Afurika y'uburengerazuba bw'abafaransa hanyuma ubufaransa bukaba bwaragenzuraga ibikorwa by'ubuyobozi politike ndetse n'ubukungu muri Burkina Faso bityo bukaba bwaragize uruhare rukomeye mu guhindura imibereho y'abaturage ba Burkina Faso mu bihe by'ubukoloni ubwo neza cyangwa nabi ariko n'igihe bamaraga kubona ubwigenge muri za 60 Burkina Faso imaze kubona ubwigenge ubufaransa bwakomeje kugira uruhare rukomeye muri politike y'igihugu mu myaka myinshi abategetsi bagendaga baguma ku butegetsi kubera ko bafitiye akamaro ubufaransa Patrick niyo mpamvu bavuga ko Blaise Compaoré yamaze iriya myaka kubera ko yarabanye neza n'abafaransa ubutegetsi bwe bwagiye bushyigikirwa n'abafaransa ariko nanone igisirikare cy'ubufaransa nacyo kigira cyaragize uruhare cyane cyane kuko ubufaransa bwakomeje kugira ingufu mu by'umutekano muri Burkina Faso cyane cyane mu gihe cy'ubugizi bwa nabi bw'imitwe y'iterabwoba yibasiye akarere ka Afurika y'uburengerazuba mu mpera y'ikinyejana cya 2021 aho ubufaransa bwakomeje ibikorwa bya gisirikare muri Sahel birimo nka Burkina Faso mu rwego rwo kurwanya iterabwoba binyuze mu bikorwa hari nka iriya operation bise operation Barkhane ikaba ari operation yari igamije kurwanya ba jihadist ibyo byose hanyuma no mu mubano utandukanye ibi ngibi rero bigatuma ubufaransa buba kimwe mu bihugu by'amatsi bihugu byaranzwe no kugira uruhare runini mu guhindura amateka ya Burkina Faso haba mu buryo bwa politiki umutekano cyangwa ubukungu kandi n'uyu munsi hakomeje kugaragara ingaruka z'imiyoborere ishingiye kuri Paris umurwa mukuru w'ubufaransa n'ubwo umubano wabo wahungabanye cyane cyane muri iki gihe cya Ibrahim Traoré usa nkaho atagikozwa ubufaransa akaba yarerekeje amaso cyangwa se ibiganza mu bya diplomasi ku Burusiya urakoze cyane Dr. Mandere ibi bintu kubikurikira bisaba kwicara ugatuza ugatega amatwi ugakurikira ugasesengura ariko nawe ukagenda ukora n'ubundi bushakashatsi ni byinshi birasobekeranye ariko ni ingenzi kubimenya ngira ngo bamwe mu badukurikiye hano bakunze gukurikirana ibya politiki mpuzamahanga bashobora kubona uruhare rw'ibi bihugu by'ibihangange mu guteza cyangwa se mu gutuma akajagari kaguma muri ibihugu bya Afurika kubera iki kubera ko nk'uko umuntu agiye yifashisha ibyo twumvise ni bikeya akagenda bihuza asanga ibi bihugu byungukira kajagari k'ibihugu bya Afurika
bikaza kurangira bigaragaye ko iyo ahantu hatangiye abantu batangiye gukanguka bakareba ibyo bahombeye mu kajagari bagashaka kuvuga ati noneho reka turwanye iki kibazo bandi b'ibihugu by'ibihangange baravuga bati tugiye kubihombera mwongere mubateza akajagari ko ba mu kajagari twebwe turakomeza tubone ibyo tubona ku mafaranga make ngira ngo no mu minsi ishize twaganiriye ku biri kubera muri Niger tuganira ku biri kubera handi mu bihugu binyuranye bya Afrika nyine birimo akaduruvayo ariko ugasanga umuntu arakubwira ati nibyo murashyiraho amategeko murashyiraho amabwiriza murashyiraho ngo amasezerano mpuzamahanga ariko aya masezerano mpuzamahanga ntatuma icyo dufite tugurisha dukwiye kuba tugurisha ijana tukigurisha ijana ahubwo muratuma icyo dukwiye kugurisha ijana tukigurisha 50 tukigurisha 20 ngo ni kubwa amasezerano mpuzamahanga mwadusinyishije mu myaka myinshi yashize bitoroshye kuyasubiramo gusa twebwe tugomba gukomeza gukurikirana harebwe inyungu z'uruhande rumwe nabwo urwo ruhande rumwe ari uruhande rwo muri bya bihugu by'ibihangange ibi byose rero bikaza bikajya mu bihugu byinshi abantu bakikorera uwo mutwaro bagakomeza bagatwaza ariko ejo bunda ha muri rwa rugendo muri iki gihugu turi kugarukaho cya Burkina Faso umugabo mutoya nakwita ko akiri mu myaka y'urubyiruko akaba umusirikare utanafite ipeti rikomeye ryo hejuru agira atya ava ku rugamba bwafashijwe n'abandi birumvikana baza nabo kuvuga ati reka tujye gushaka impinduka ariko tuzihereye ibukuru uni Ibrahim Traore uyu Dr. Manirere nubwo ari wabigarutseho nagira ngo ngere tugarukire kuko yageze hano hanyuma amaze kuhagera yahageranye ihe migambi akagira izihe ngamba mu kuzahura Burkina Faso umugambi wa mbere yahageranye ni umugambi w'impindura amatwara nkuko twabivuze kuko ura ministre umaze kuvuga niwe ni ministre w'intebe we Ibrahim Traore yageze ku butegetsi muri Burkina Faso abinyujije ku ihirikwa ry'ubutegetsi hari n'abashobora guhita bakubwira bati ubwo yaherutse ubutegetsi ubwo yakoze nabi ariko si icyo ngicyo bivuga impindura amatwara buriya iraharanirwa kandi iyo uri guharanira icyiza inzira yose zishobora kunyuramo ntabwo ariyo abantu bakwiriye guhera aho babicira ifudika icyo gihe nk'uko wari ubivuze yari umusirikare ufite ipeti rya kapiteni muri Burkina Faso mu ngabo za Burkina Faso akaba yarashinjaga uwari perezida perezida w'inzubacyuho uriya Sandaogo ko yananiwe gukemura ikibazo cy'umutekano kuko nawe yari yahiritse Kabore wese ari kubishobora yego cyane cyane ibi turaza kubireba cyane cyane ibitero by'imitwe y'iterabwoba ikorana na Al-Qaeda na Islamic State hanyuma Traore hamwe n'abandi basirikare rero bamushyigikiye bafashe icyemezo cyo gukura Damiba ku butegetsi mu gihe hari hashize amezi 8 gusa uyu Damiba abugiyeho nawe abinyuje muri kudeta hanyuma nyuma yo gufata ubutegetsi rero Traore yabaye umuyobozi w'inzibacyuho asezeranya guhangana n'imitwe yitwaje intwaro no kugarura umutekano ibibazo rero bya cyangwa se imigambi cyangwa intego ze zishingiye cyane cyane kuri icyo ngicyo twari turi kuvuga cy'impindura amatwara kuko iyo urebye kuva yagera ku butegetsi nuvuga ngo ahagera muri ya mwaka 2022 yashingiye cyane cyane ku guhangana n'ibibazo by'umutekano muke no kugarura amahoro muri Burkina Faso kuko iki gihugu cyagiye kibasirwa n'ibitero by'iterabwoba hari nk'ibintu bigera nko kuri 5 wavuga ko
ya mu migambi nyine yarafite ubwo turaza kureba nyine nibibazo bigiye birimo muri iyo migambi harimo umugambi wa mbere ni cyerekeranye no guhangana n'umutwe w'iterabwoba we avuga ko agamije kurandura imitwe y'iterabwoba bikorana na Al-Qaeda na Islamic State cyane cyane mu majyaruguru n'uburasirazuba bw'igihugu ibi birimo kongera ibikorwa bya gisirikare gushyira imbaraga mu gucunga umutekano no kongera ubufatanye n'ibihugu byo mu karere mu kurwanya iterabwoba aha ni tuvuga ibihugu byo mu karere niyo mpamvu uri buze kubona ko yishyize hamwe n'iki na Mali hamwe na Niger hanyuma akavuga ko kuba abafaransa bari bahamaze ari igihe ariko iriya mitwe ikaba yarye yigarurira ibice bitandukanye ari kimenyetso cy'uko nta mbaraga bafite zo guhangana n'inamitwe niyo mpamvu yerekeje amaboko ahandi mu kumufasha icyo ni cyambere icyakabiri ni ugukomeza inziba cyuho no kugarura ubutegetsi bwa gisivili we yijeje abaturage ko ko ahaza ategurwa amatora kandi ayo matora akazakorwa igihugu gifite umutekano n'abaturage batangiye kugezwaho imibereho myiza ariko ubutegetsi bugasubizwa abasivili ni cya kabiri icya gatatu ni ukubaka iterambere ry'igihugu kuko hari ikibazo cy'ubukene butuma Burkina Faso abaturage baho batabona n'ibikorwa by'ibanze nkenerwa bakavuga ko ikibitera ari ukubera uriya mutekano muke utuma abaturage batabona umwanya wo kujya guhinga cyangwa se nibyo bahinze nibyere leta inkunga ishyiramo ntizikoreshwe neza nibyo ngibyo hanyuma icya kane ni nk'icyo nakwita guhangana n'amahanga cyane cyane n'ivangura no guhezwa ibikorwa mu buryo bwa gikoloni kuko Traoré yakomeje kunenga uruhare rw'amahanga cyane cyane ibihugu by'iburengerazuba avuga ko bigamije gukomeza kubangamira ubwigenge bwa Afurika hanyuma rero akavuga ko intego ye ari ukugira Burkina Faso igihugu kigenga mu bukungu ndetse no muri politique hari ikindi rero akora nka kira top 5 ikora ku isonga center no gukoresha imbaraga cyangwa ingufu z'urubyiruko ariko reka bivuge nawe niwe yego Traoré yashimangiye ko akeneye urubyiruko mu mpinduramatwara no mu kubaka igihugu niyo mpamvu yagiye asaba abato kugira uruhare mu bikorwa byo kubungabunga umutekano no gukomeza iterambere ngira ngo niyo mpamvu tumubona akunda gusura ahantu hari amashuri cyane cyane amashuri y'ibanze uburezi bw'ibanze ibi bikaba bisa nkaho ari ugushishikariza abanyaburkina faso abo burkina b kuba abaturage koko bakunda igihugu cyabo kandi biteguye kukitangira ariko izi mpinduramatwara zigahera mu rubyiruko urakoze cyane Dr. Manirere kukutwereka imigabo n'imigambi ndetse n'ingamba za Ibrahim Traoré mu kuyobora iki gihugu cya Burkina Faso noneho aha rero ibi ni ibyamuzanye ni ibyo yavuze ati ndaje nje kugerageza ibi ngibi none kwabikozeho igihe kikaba kiri kugenda agejeje he buriya ibibazo bya Burkina Faso ni ibibazo bitoroshye kuko bifite amateka n'urusobe n'imizi ivana ego urukumva n'uruhurirane nk'ubu ngubu reka duhere ku kintu cyitwa politiki n'ubuyobozi iki gihugu Patrick nk'uko twabivuze cyabayemo amakudeta menshi ibi rero bifite icyo bivuga kuko hari ikibazo cy'ivangura mu nzego za politiki cyane cyane aho usanga abaturage basa nk'aho batizeye ababayobora ibi ngibi rero byo kwizera ababayobora bikaba ari ikibazo gikomeye cyane kuko Patrick uratekereza kuyobora abaturage basa naho bavuga ngo yewe ngo nawe ni kimwe na runaka icyo ni ikintu gikomeye
ibi rero bikaba ari ikintu cyo ku gisa nkaho ari arugushaka kongera kubaka ego urumva kongera kubaka abaturage bafitiye ubutegetsi bwabo ikizere kugira ngo ibi ngibi abaturage bagirire ubutegetsi bwabo ikizere kugira ngo bagire ubutegetsi bwabo ikizere nawe ubwe ni ikintu yashyizemo imbaraga cyane ndagira ngo kubanga bw'ibima badufashe twumve we ubwe mu magambo ye amagambo yabwiye abo yita aba VDP aba VDP nicyo bita volontaire pour la défense de la patrie niba ngo bakorera bushake bashinzwe kurengera igihugu kubera iki kubera ko asa nkaho yababwiye ko igihugu bwaba aribo bagomba kukirengera ko badakwiriye gutegereza ko hari ibitangaza bidasanzwe abakiyobora bazakora. Vous êtes ces gens-là qui ont osé prendre les armes pour accompagner les différentes forces de défense et de sécurité pour lutter pour récupérer nos terres. Ce n'est pas permis à tout le monde. Chacun à son niveau peut faire ce qu'il peut. D'autres sont dans le commerce et contribuent. D'autres essaient de communiquer. Muhitamo gufata intwaro mugaherekeza abasirikare mukajya ku rugamba ngo twongere dusubirane ubutaka bwacu. Yavuze gusubirana ubutaka bwacu nuko hari igice cya Burkina Faso kigaruriwe n'iramitwe y'iterabwoba. Akavuga ati ariko ntabwo bivuga ko abandi bo bari mu bucuruzi bari mu bindi nabo badafite akamaro. Ni ukuvuga ngo yagerageje kwereka abaturage ko buri wese ibyo ari gukoresha ashobora kuba ari kubikora kandi akabikorera Burkina Faso akaba adahuye akaba atari kuvuga ko ari ku rugamba nyine ngo abe ari ku rugerero kimwe n'abandi ariko akaba nawe yagiye mu ngamba zigamije guteza imbere igihugu. Ibi ngibi bikaba byari mu buryo bwo gusa nkaho akomeza kubakangurira kwizera kugirira icyizere ubutegetsi. D'autres essaient en tout cas chacun de sa position à faire ce qu'il peut. Mais vous avez décidé de prendre les armes et faire face. On aime ibi rero byo kugirira ikizere abaturage ni nabyo nako abaturage bakwiriye kugirira abategetsi ni nabyo yabwiye ingabo kubera icyaho ngahari hahera Patrick ni ukubera ko abagiye bakoresha ikintu cyitwa mercenaria biriya bintu by'abantu baba bakora barwana bameze nkaho ari banyakabyizi abantu bameze nkaho ari banyakabyizi ugasanga umuntu ari kurwanira igihugu ameze nkaho abifata nkaho ari nyakabyizi. Ibi nabyo niho yahereye kugira ngo bagire igisirikare kiteguye koko kwitangira igihugu. C'est un immense plaisir de me retrouver ici, 23 avril 2024, qui serait une date mémorable pour nous dans notre histoire. Nishimiye cyane kuba ndi hano ku itariki 26 Mata 2024 kuko ni itariki itazibagerana mu mateka y'igihugu cyacu. Merci pour l'accueil chaleureux, merci pour l'humanisme, merci pour la citoyenneté, merci pour le patriotisme. La région des Cascades est une région qui a été touchée par le terrorisme depuis quelques années. Plusieurs localités étaient sous emprise terroriste, mais grâce à votre dévouement à vous, par l'accompagnement des différentes forces de défense et des forces de sécurité, l'engagement des Dozo et l'engagement de la jeunesse en tant que VDP, aujourd'hui nous pouvons dire que c'est l'une des régions où nous avons pu vaincre plus ou moins l'hydre terroriste. Aka gace yararimo ni agace kari kagaruriwe mbere n'imitwe y'iterabwoba. Akavuga ati ubu ngubu twishimiye kuba byibura ubwo ubu ngubu tuvugana twaramaze kongera kuhisubiza.
Patrick impamvu ibingibi bibiri tubigarutseho no kugira ngo twerekane ko Burkina Faso kimwe mu mbogamizi ikomeye cyane mu bibazo ifite tutarajya mu by'ubukungu n'ibindi ni ikibazo cy'uko abaturage batizera ubutegetsi bwabo ibyo bigashingira ku mateka yuko bagiye batenguha hey ariko nawe yarabivuze yaravuze ati mwebwe twebwe turi ku rugamba tuba twabuze amasasu mu gihe abanyapolitiki baba bagenda bafite amavarisi yuzuye amafaranga y'amibano yego urumva rero ni ikintu gikomeye cyane hanyuma ntabwo byagarukiye aho ngaho kuko yagize atya yerekeza none mu byerekeranye n'amashuri yerekeza mu mashuri vous travaillez kuko nacyo ni commission n'est pas là est-ce qu'il travaille c'est sûr il bavarde pas qui a l'argent anga yari kuganira n'abana akagenda akajya muri primaire akaganira n'abana akavuga wowe uyobora abandi bana ntago musakuza mujye gukurikiza metre le chef de classe adjoint maîtresse d'accord ni monsieur Bora Muneke monsieur Bora tu qui Muneke là même si vous voyez une grande personne qui jette un sachet au bord de la route vous voulez dire que ce n'est pas bien ok ou bien vous partez ramasser vous et vous suivez tous les conseils ok soyez de bons citoyens Tekereza umwana w'imyaka 6 uri kubwira ngo uzaba umuturage mwiza. Patrick ni inspiration ikomeye cyane. Hanyuma nka kandi ako se ibingibi buriya nibyo bikenewe byonyine nabyo ni byiza. Madame va vous apprendre ce que c'est que la citoyenneté. D'accord? Donc vous devez être de très bons citoyens. Vous voyez, ce qui est dehors comme ça, les sachets jetés et tout, vous devez tout ramasser dans les prochains jours, ok? Pour mettre dans une poubelle et puis brûler, d'accord? Voilà. Là même si vous voyez une grande personne qui jette un sachet au bord de la route, vous voulez dire que ce n'est pas bien, ok? Ou bien vous partez ramasser, vous jetez à la poubelle, d'accord? Merci beaucoup, beaucoup de courage et bonne chance. D'accord? Ari cyo cyonyine kuko warubivuze hanyuma rero hari ibindi narimereye kuri politique muri rusange nicengeza amatwara niba ariko nabyita ibyo narimereyeho ariko kubyerekeranye n'ibibazo afite cyangwa se n'ibibazo ahangana nabyo byerekeranye no kubi no gukura Burkina Faso mu bibazo hari ibibazo by'ingenzi bafite ndetse nibyo amaze kugeraho harimo iki ikerekeranye n'ubuhinzi ubukungu yatangije gahunda yo guhinga bakoresheje imashini guhinga bakoresheje imashini kugira ngo byibura twavuze ko bahinga ibishyimbo bahinga ibigori bahinga coton agataho barya umutsima mwinshi nako ari mwinshi barya umutsima cyane yego ibinyampeke muri rusange kawunga amacapati n'ibindi byose yego bikomoka ku binyampeke yego yagize uruhare rukomeye cyane mu guharanira izo mpinduka ubundi kera hari centre yabaga muri yitwa Bafsam yabaga muri Burkina Faso yari centre ya abantu bajyaho urabona mu Rwanda higeze kubaho ikintu bitaga INADES ngira ngo wenda n'umugu barira cyara ariko hari ibintu bajyaga bavuga abantu bigira ku mafishi abantu bakigishwa guhinga bakigisha korora babyigishijwe bakoresheje bakoresheje kugenda bahugurwa bakoresheje ibitabo runaka mu miterere rero ya Burkina Faso ubundi ni abantu bazi kwirwanaho mu byerekeranye n'ubuhinzi no gukora ibikorwa byinshi bagamije guteza imbere igihugu cyabo mu by'ubuhinzi ariko kubera intambara n'imyivumbagatanyo ndetse no kuba ubutegetsi butaragiye ubutegetsi burambye bagiye bahura n'ingorane zikomeye cyane izi ngorane zigashingira cyane cyane ku kuba mu miterere yabo ya Burkina Faso abaturage barageze aho ibice byera
bisa nk'aho bitagihinga muri iki gihe rero umutekano ugenda ugaruka mu duce tumwe na tumwe batangiye kongera guhinga ariko basanga ikoranabuhanga ryarabasize perezida rero Ibrahim Traoré agashyira imbaraga mu byerekeranye n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga ndetse ni n'ubuhanga na n'ubumenyi ngiro mu byerekeranye n'ubuhinzi niyo mpamvu hatanzwe imashini kuko hari nk'izo mashini kuvuga ngo wenda ngo perezida kuba yatanze imashini n'ikintu gikomeye ikibazo si umubare w'imashini abwo ikibazo ni ukuba yabihaye yabigize yavuze ati mureke ibingibi abari byo dushyirahomo imbaraga kuko urumva yatanze imashini zihinga zisaga 700 Patrick imashini zihinga zisaga 700 ni ikintu gikomeye cyane kuko biba bifite icyo bivuga mu byerekeranye na politiki Sunga batanze nka 700 kuri zinga zari zikene ku 1000 binga bakeneye ibirenga 300 ariko nicyo nyine narindi gusobanura kuko hano turi gusesengura ikibazo singano y'imashini z'imashini ahubwo ikibazo ni ubwo kuba muri politike bumva ko icyo ngicyo ari ngombwa noneho biba bifite ubutumwa bitanga biba bifite ubutumwa bitanga kuko biba bibwira abantu ngo dore kugira ngo igihugu cyacu kive muri mu kibazo dore kugira ngo tuhivane dore ibyo dukwiriye gukora ibyo ngibyo rero iyo bivuze gutyo ubusa nkaho uri guhoza wa muturage amarira noneho ubwo birumvikana ko guverinoma n'umugambi mugari igomba gukomeza gushyiramo imbaraga ikazawushyira mu bikorwa kugira ngo abaturage benshi izo mashini zibagereho ariko naho bose zaba zitabagezeho ariko ubutumwa bukomeye bwaratanzwe l'offensive agropastorale et aussi l'initiative présidentielle pour l'autosuffisance alimentaire kuko aravuga ati tugomba no kwirengera mu byerekeranye n'ubuhinzi tukaba igihugu kihaza mu biribwa donc dans ce cadre nous avons décidé cette année d'accompagner les producteurs Le ministère avait déjà engagé un processus de labour gratuit de 64 000 hectares dans toutes les régions. En plus de Urumva hari gahunda Patrick urumva ko ni ikintu gikomeye ministeri y'ubuhinzi muri Burkina Faso yashyizeho gahunda yo guhingira abaturage hegitari 164 ku buntu mu murimo wawe bakawuguhingira kandi ubwo bari ku izuba ry'urukaryi ntabwo bari ibintu byoroshye nyine umurimo wawe bakawuhinga nko kwa kundi tuvuga nyine gusekera mu murima abantu bakagenda bagakora bakagira bagahinga donc nous avons décidé d'acquérir environ 500 000 de tracteurs pour cette saison il faut le dire que ces tracteurs seront utilisés pour labourer gratuitement les terres pour cette saison plus qui va commencer L'objectif c'est de vraiment accroître et atteindre l'autosuffisance alimentaire. J'ai invité la Kuko ego kugira ngo bihaze mu biribwa bakaba baratanze izi machine ari yo ntego. Jeunesse surtout vous à vous mettre au travail, il faut aller rapidement défricher les champs parce que il y a des points focaux dans chaque province qui sont nommés par le gouverneur en plus donc des chargés de mission au niveau des régions. Prenez contact lorsque vous avez des grandes superficies, à défaut il faut vous mettre en coopérative. Pour avoir de grandes superficies et ces tracteurs sont là pour labourer gratuitement les champs cette année. Urumva bigiye kumera aho gato n'ibyo mu Rwanda n'ubwo atari byo turi kugereranya abantu bibumbira mu makoperative ni bamara kwibumbira mu makoperative bahingirwe ku buntu babona ubutaka bwagutse hari ikintu kitwa mu Rwanda ikintu kitwa guhuza ubutaka ego guhuza ubutaka buriya abantu bahuje ubutaka bifite akamaro gakomeye cyane ntabwo ari byo turi gusesengura ariko nagira ngo mbwire ko buriya umurima wawe aho ngaho ufite ukabuhingamo amasaka wenyine undi akagenda agahinga ibigori wenyine buramubihurije hamwe mugahingira hamwe
inyungu nyine mwabona ni nyinshi cyane cyane mu byerekeranye no kubona amasoko ariko no kubona ibyangombwa mugomba gukoresha byaba imbuto zaba intunga gihingwa yaba amafumbire zaba inkosora butaka n'ibindi byose mwakenera kugira ngo ubuhinzi bwanyu butere imbere aho ngaho ni mu byerekeranye n'ubuhinzi hanyuma mu bindi Ibrahim Traoré yagezeho kandi nabyo bikaba bitoroshye bitarigeze bimworohera na gato hari ikibazo cyo kuba Burkina Faso yarazahajwe na mpatsi bihugu noneho ibi biza gutuma icyemezo cyose kigiye gufatwa muri Burkina Faso abafaransa bagomba kugira icyo bakivugaho ubu rero ntabwo akibabaza ntabwo ubu ngubu ari byo agikora ahubwo ubu ngubu bakoze ikintu gikomeye cyane cyuko bibumbira hamwe mu muryango wabo wihariye no muryango uhuza Mali Niger na Burkina Faso bagakora umuryango wabo wonyine muri karakarere ka Sahel kugira ngo babashe guhangana n'ibibazo by'umutekano muke kuko ari nabyo bibatera impinduka za hato na hato mu byerekeranye na politiki kuko nagira ngo wenda turebe nk'ibi bihugu uko ari bitatu nk'umutekano ibi bihugu byose uko ari bitatu byashyizeho umuryango Agence du Sahel umuryango washinzwe nabyo kandi ushinga uyu muryango bivanye muri CEDEAO buriya kuva muri CEDEAO byabaye nk'ikisi nk'igitego mu byerekeranye na politike mpuzamahanga ibi bihugu byari bitsinze ntabwo biba ari ibintu byoroshye ariko iyi alliance bakoze AES iyi alliance bakoze Alliance des Etats du Sahel bayikoze bagamije gufatanya mu byerekeranye no guhangana n'ibibazo by'iterabwoba uyu muryango rero uyu muryango bashyizeho ukaba ari umuryango abafaransa imiryango mpuzamahanga bose batigeze bishimira kubera ko bari baramenyereye ko ibyemezo byose nyine bifatirwa Paris uyu muryango ugizwe na Mali na Niger na Burkina Faso ukaba uhangana n'iterabwoba kuko hari imitwe ikomeye cyane y'iterabwoba ariko bakanashyigikira umutekano ku buryo bagenda bafashanya mu bikorwa byo gucunga umutekano ku mbibi zabo bagafatanya mu bukungu kuko banakorana mu byerekeranye n'ubucuruzi n'ishoramari bari bafite gahunda y'uko bazagera no bakagira marché commun hanyuma hari politique marché commun isoko rusange hari politique aho bashimangira imiyoborere myiza no gucunga ibibazo by'ubuyobozi bikururira imiyoborere idahwitse hanyuma na biriya by'ubuhahirane twavuze iki kintu rero cyo kugira cyo kuba barivanye muri CEDEAO yigeze kukibazwaho n'umunyamakuru ukomeye cyane n'umunyamakuru wigeze gukorera RFI ariko nyuma aza gutangira kwikorera ku giti cye akabura umunyamakuru uzwi witwa Alain Foucault ariko Kapiteni Traoré akaba yaravuze impamvu bavuyemo muri uyu muryango impamvu ikingiki ngira ngo nyigarukeho ni ukubera ko ari cyo kimenyetso cyerekana ko bamaramaje mu byerekeranye no kwivana mu biganza by'amatsi bihugu ngira ngo
turaza gukomeza tu najya no kureba ku bantu batwandikiye kuko dufite abantu baduhaye ibitekerezo menshi kugira ngo tuze kubasha kureba kuri ibyo bitekerezo nabyo kuko amasaha ndabona agenda yigira imbere kandi dukomeza gushimira n'umuntu wese udukurikiye muri uyu mwanya. Hari abantu benshi cyane bakurikiye ikiganiro ubusesenguzi bwimbitse bakomeje kuvuga bati mwakoze kudufasha no kumva neza ibiri kubera aho hirya n'impamvu n'ikiba kibyihisha inyuma cyane cyane muri kwa kuboko kwa mpatsi ibihugu. Aha rero Dr. Manirere ngira ngo naba badukurikiye wenda twababwira ko baza kunyusa ibitekerezo ku mirongo yacu ya telefone yaba 0780321111 cyangwa 0772727290 iyo ni imirongo abantu bashobora kuduhaho ibitekerezo cyangwa se hari abanyura ku mbuga nkoranyambaga hari za post twakoze yaba kuri Facebook yaba kuri X ndetse no kuri Instagram aho hose ni ahantu umuntu ashobora kunyura akaba yaduha igitekerezo. Mwese rero yaba bamaze kuduha ibitekerezo cyangwa se abaza kubiduha mu kanya kari imbere mwese mwumve ko tubashimira ngira ngo muri bo harimo Frederic Maniriho hari Shimwe Charles kutwumvira muri Uganda hari Gisa ari mu Rugeshi hari Maniriho Jean-Pierre uri Busogo hari Gasore Iradukunda uri Burera hari Jean Damascene Twahirwa ari mu Gahunga hari abari kutwumvira za Nyamagabe hari abatwumvira mu mujyi wa Kigali mbese ndabona bagiye batwereka ko turi kumwe ari benshi hari hano muri Musanze ni benshi kandi mwese turabashimira. Hari n'aba bantu benshi badukurikira bicecekeye nawe ngo suhuze hari umuntu dukurikira cyane w'umuturanyi ujye uvuga ati mba mbakurikiye cyane rwose buri wese tuba tugushimira kuko kudutega amatwi kwawe ni bitanga igisobanuro cyo kuba natwe tuzinduka cyangwa se tuza ku manywa cyangwa se tuza nimugoroba kugira ngo tugire icyo tubagezaho. Dr. Manirere ngira ngo hari ibyo wahoze ukusanya wagira ubutumwa udusomera muri buriya twari turi kwakira hanyuma tukaza tugira icyo tuvugaho kugira ngo tutaza gusoza nanone tudatanze umwanya ku bari badukurikiye. Yego, murakoze cyane. Hari uwavuze ati nibyo ni Solange yabajije ati ese kuki uwo muryango washinzwe wa AES nibyo kugira ngo ushingwe hari ibyo batumvikanagaho na Burkina Faso nagenda mita nsubiza hari ibyo mumbabarire batumvikanagaho na CEDEAO harimo nko kuba ngo CEDEAO itarafashije bira bihugu kwigobotora imitwe y'iterabwoba hanyuma rero bakavuga bati ubwo ntacyo mwadufashije reka natwe noneho dukore uko dushoboye ku buryo twivana mu butegetsi bwanyu nibyo. Hanyuma hari Bernard yavuze ati Heavenly Father bless and protect this man and Burkina Faso ati nyagasani mana y'isi n'ijuru urinde iki gihugu kandi urinde n'uyu mugabo birumvikana ibi ngibi biba bihuye n'amarangamutima yo kubyerekeranye na Sankara ndetse n'impinduramatwara yari yaharaniye. Hanyuma hari Tassien ati ese mubona abafaransa bafite inyungu ki mu gukomeza kwibanda muri kara karere? Abafaransa inyungu bafite ni inyungu z'ubugera kabiri, hari inyungu mu byerekeranye na politiki ariko hari inyungu mu byerekeranye n'ubukungu kariya na gace
gafite ibikorwa by'ubuhinzi n'amabuye y'agaciro byagiye bikorwa mu rujyano rufitiye inyungu abafaransa. Abafaransa rero bakaba bumva icyo atari ikintu bakwiriye gutakaza, kandi ubwo bavuze abafaransa uhita ubona ibihugu byose biri muri EU, ariko ukanabona ku rundi ruhande Abanyamerika, kuko biriya bihugu byamatse ibihugu bafite aho bahurira bakavuga bati reka dufate umwanzuro runaka. Hari umuntu uherutse kumbwira Patrick ati iziranama zabereye Berlin, iranama yagabanyije Afurika, ati n'ubu ngubu iziranama ziraba buri gihe, ziraba nuko gusa ziba zititwa kwa kugabana Afurika. Ni ukuvuga ngo baricara bakavuga bati niba Ubufaransa buri ahantu runaka bakavuga bati ntabwo buri bubangamirwe n'Ubwongereza. Ni gake uzasanga ahantu Abafaransa bari gukora ibintu Abanyamerika bari kubamagana. Oya, ahubwo kubera ko baba bafite nyine mu nyungu za politike uko bumvikanye uko bari bubigenza. Hanyuma ikindi ni ikerekeranye na n'umutekano n'igisirikare. Kiriya gice ni igice kirimo ibikorwa byinshi by'Ubufaransa bikwiriye kurindirwa umutekano, ku buryo gushyira ingabo muri Mali, gushyira ingabo muri Burkina Faso, muri Niger n'ahandi biba bisa nkaho ari uguha ari gushinga ibirindiro bigamije gukumira imitwe y'iterabwoba. Ariko aho hakanazamo ikibazo cy'intambara y'ubutita, buriya kuba ibi bihugu bivuga ko bishaka gukorana n'Uburusiya, icyo biba bivuga bivuga ko ubwo biri kujya ku ruhande Abanyaburayi badashaka. Erega hari icyo utakaza, ni ukuvuga ngo niba rifite ahantu ikirombe ucukuramo ugatanga ayo ushaka bakakigukuramo, ubwo ubutahugaruka uje gutanga ayo abo bagukuyemo bashaka. Hanyuma ari Patrick yavuze ati njyewe iyo numvise ibyo byonyine Sankara ndarira, ariko nongeye kumva Ibrahim Traore mpitamvuga ngo Sankara yarazutse. Rega ibitekerezo ntago wabimara mu bantu bose, ntago biba byoroshye. Noneho iyo habonetse umugisha haboneka abantu basigasira ibitekerezo byiza byubaka bigamije kubaka. Hanyuma hari Albert yavuze ati kimwe mu ruhurirane rw'ibibazo mbona Burkina Faso ifite harimo no kuba abayiyoboye mu gihe kirekire bafitanye amasezerano n'Abafaransa, bityo ayo masezerano yose akaba atagomba guseswa aka kanya. N'ugukomeza akagenda rwose yikindikije pistole naho umundi nawe bazamuri gaso akaza umutekano, kuko pistole yo ntago izabuza abagira nabi kugira nabi, ahubwo bakaza umutekano. Denise yavuze ati ibyo byonyine Burkina Faso kuba ikivugwa mu bihugu bikennye ku isi kandi ifite byose ni ikimenyetso cy'uko yagigira ikibazo gikomeye cyane mu miyoborere. None reka mbabaze, azahangana ate n'abanyarusaza bamaze imyaka myinshi bacometse ku matiyo y'Abafaransa? Aho ntihari ayo azacomokora imuri rukaka. Yego, iki ngiki ni ikibazo, kubera ko mu miyoborere y'ibi bihugu ni ibihugu byagiye birangwa n'amateka yihariye, ariko amateka nyine nk'uko ubivuze ashingiye ku Bufaransa. Ariko iyo haje buri impinduramatwara, kandi impinduramatwara ikaba ishyigikiwe n'abaturage, buri gihe abaturage nibo biyemeza ko ibintu bigomba guhinduka. Impinduramatwara iyo ihereye mu mutwe igahera ku buryo abantu bumva ibintu, ku buryo abantu babona ibintu, ibyo ngibyo bigira uruhare cyane, kuko biza gutuma abaturage ubwabo aribo bifatira mu biganza izo mpinduramatwara. Ariko ibyo ngibyo bitabayeho, ubwo nyibyo byaba ari gukorwa ntago byaba ari byo. Hanyuma Alessandra yavuze ati ese ikibazo cy'amadini muri Burkina Faso yo kimeze gite, ni iyihe mibare igaragaza ibyerekeranye n'amadini? Nibyo koko nk'uko ubibajije, ubundi kiriya gihugu ni igihugu cyane cyane kirimo kiganjemo abavandimwe b'abayisilamu, kuko imibare yerekana ko 61.6% ni abasilamu, mu gihe 23.2% aribo bakirisitu, harimo 19% b'abagatulika, 4.2% b'abaprotestanti,
mu gihe ariko banafite 15 n'ibice bitatu by'abantu ba by'abasenga bidini rya gakondo nabo bakaba baratangiye kugira amadini amwe namwe ashingiye ku myemerere yivugurura myemerere ku isi. Icyo ngicyo nacyo ni byiza kongera kugera kubivuga. Hanyuma ariko ntabwo kugeza ubu ngubu hari habayo intambara ubona ko koko zishingiye ku madini. Ngo wumve nk'ibyabaye muri Centrafrica, ngo wumve ngo hari abakirisitu bari y'abayisilamu, ngo abayisilamu batemaga abakirisitu, ntabwo ari uko nguko bimeze. Ibyo kikaba ikimenyetso cy'uko imiriro byose no kutumvikana ari ibintu bikongezwa na politike mpuzamahanga cyangwa se bigakongezwa n'abandi biruhande baba babifitemo uruhare. Yego, ngira ngo ni ibyo bibazo kandi ku mutima yavuze ati ariko rero rwose iyo mukoze ikiganiro ubusesenguzi bwimbitse muri Gemita nibaza aho kiri buze guhurira n'uko twebwe tubayeho, ariko ntimushobora kurenza iminota 10 ntarahabona. Nko muri iki kiganiro nabibonye, ikibazo cyose dufite ni mu mutwe kandi urugamba rwo guhindura ibintu ntabwo rusozwa. Ibyo wabikora niba yo mu rugo, wabikora naho wiga, wabikora no mu kazi, ugahora buri gihe uharanira impinduka kabone nubwo utabuza nibiguca intege. Hari uwatwandikiye we yavuze ngo muzana dusobanurira aho ishyari rituruka. Muzabikoreho ubusesenguzi bwimbitse. Yego. Ibyo ngibyo azabikurikira mu mboneza. Ariko yego, turamukangurira gukurikira ikiganiro imboneza mubano kuri Energy Radio kiba ku cyumweru ku isaha ya saa tatu za mu gitondo. Ubwo turakuraritse, niba uri umukunzi w'akadasohoka rwose wa Energy Radio, ikiganiro imboneza mubano nacyo ntigikwiye kugucika, kuko ibyo ngibyo nabyo rwose twabisesengura. Ariko mu mboneza mubano nyiri kugikora yaguhaye ikaze. Rika rero Dr. Manirere, n'ubundi tugende tuza kugana ku musozo, hari abantu bakomeje bakomanga kuri telefone bashaka ko twabakira, ariko nabonye muri technique batari kutubwira ko byakunze neza, wenda ubwo tuzabakira ubutaha. Ariko mbere yuko dusoza, reka mbanze mbaze ikibazo rusange. Ni ikibazo kibaza ngo nk'uko akari ku mutima yarabigarutseho, ibi bintu tuba twumva ni politiki mpuzamahanga, biri hirya kure mu bihugu ariko bya Afurika, ni irihe somo bikwiye guha umuntu ku giti cye? Ni iki tubigarure nyine kuri wa muntu nyirizina wahoza dukurikiye, isomo akwiye gucyura rirenze Burkina, rirenze urwo ruhurirane rw'ibibazo mu kwigobotora mpatsi ibihugu twakomeje tuvugaho? Nirihe, nicyo akwiye gucyura mu magambo make we ku giti cye? Ko ibintu byose biba mu mutwe, ariko ko abantu bose muba muri kumwe ntabwo biba bivuga ko bumva ibintu kimwe nawe. Kuko nidufata Thomas Sankara, yabanaga bya hafi na Blaise Compaoré. Yego, bajya no kugera ku butegetsi bari kumwe. Yego, bari kumwe. Kuba yaramuhiritse hanyuma akamara imyaka 27 asiribanganya ibyo, arwana no gusiribanganya ibyo Sankara yarakoze mu myaka ine. Ubu akaba aribwo bisa nkaho biri kugaruka, bari kubireba kandi bikagaruka bisa nkaho ntagaruriro, kubera ko isi yarahindutse. Isi y'icyo gihe nta ni ikintu gikomeye cyane dukwiriye kwigeraho. Hanyuma ariko ikindi, Abanyaburkina Faso bakunda kuvuga ngo la patrie ou la mort nous vaincre, bivuga ngo byanze bikunze n'igihugu cyawe wagipfira. Uri kubyumva? Ni ukuvuga ngo uko byagenda kose niyo wankangisha kuranyica, harimo ibyitwa kurengera igihugu cyanjye nabikora. Ibi ngibi nacyo ni ikintu gikomeye. Abanyarwanda dukwiriye gukunda igihugu, kandi tuvuze gukunda igihugu ukwiriye kubyumva muki? Niba ugiye guhinga wisigana, niba ugiye gucuruza gera ku iduka ryawe kare, niba uri umukozi ahantu mu biro tanga serivisi, wikorera ku jisho ngo amasaha agere ugende. Ntabwo Patrick ibi byose tuvuga hari niwo dukunda kuvugana tuvuga ngo u Rwanda rwaradusize, ukabona mu gitondo twacanye igihe umuntu akavuga ko umuntu agera saa tatu yananiwe,
ubwizi impamvu nanirwa nukubereka indwara kwa umuvuduko urwanda ruriho numuvuduko dusaba gukora cyane kandi neza nabwo ari uwa baryamye naga ari uwa ndago bikundaje nago bikunda eh hari no bajije ikibazo ati abanyafrika tuzatera imbere gute ibyo yego eh kandi nturebere mu binini gusa uhere no kubita yego noneho ikindi abantu dukuriye kumenya hari ikintu cya muri postmodernité éthique yo twigeze kubisobanura hano turi kumwe na Padre Fabien hari uri kuzagira umuntu akamuhamagara hari uburyo bwo bwaho tugeze mu myumvire yaho ibintu byose bigomba kuba byoroshye urabona uko dufite smartphone none umuntu akagenda akora kuri smartphone akagenda akoraho akanyereza ubu nduvuga ngo muri iki gihe gushaka umugore n'ukunyerera gucuruza n'ukunyerera guhinga n'ukunyerera mbese iyo hajemo akantu gakomeye umuntu ako gakomeye ntabwo ahangana nako none agasa nkaho agomba gufata ibintu gusa byoroshye byo n'ukwibeshya ariko ibyo n'ukwibeshya hanyuma ni byiza kumenya ko impindura matwara ushaka itangirira kuri wowe ntushobora kubwira abandi impindura matwara wowe itagukozeho urakoze cyane ngira ngo Dr. Manirere reka tugane ku musozo kadusoreza aha ariko turasoza uko twatangiye turatangira tu garuka kuri ya magambo agize inshoza yacu y'ikiganiro twateruye kuri uyu munsi aho twatangiye tugira tuti yaranzwe n'amateka yihariye mu miyoborere yabayemo guhirika ubutegetsi bya kenshi iyobowe n'uwahiritse ubutegetsi mu buryo budasanzwe ifite uruhurirane rw'ibibazo iterwa na mpatsi ibihugu ifite igenamigambi yo kwizahura mu bukungu iyo ni Burkina Faso 2024 tukaba rero twasesenguye ikiganiro mu buryo bwimbitse gifite umutwe ugira uti Burkina Faso muri 2024 uruhurirane rw'ibibazo mu kwigobotora mpatsi ibihugu naha rero tuganiye ku musozo w'iki kiganiro nk'abagisoza nongera gushimira by'umwihariko mwebwe mukurikira Energy Radio ikaba radio y'icyitegererezo by'umwihariko haba abadukurikira bakaduha ibitekerezo namwe mudukurikira mwicecekeye turabizi ko muhari kandi muri benshi reka tugire tuti mukomeze munogerwe n'ibiganiro Energy Radio yabateguriye hanyuma nkagaruka hano muri studio nshimira Dr. Manirere twafatanije muri iki kiganiro wakoze cyane murakoze cyane deka rero tusoreza anga tugira tuti naho ubutaha iki kiganiro bayi tubashije kucyumva neza ndakurarikira kucyumva ku wa mbere ku isaha ya samoya z'umugoro amahoro rero mukomeze munogerwe na gahunda zacu ariko tubifurize no kuronka mu byo mwerekejeho amaboko n'imitima yanyu amahoro ubusesenguzi bwimbitse mu kiganiro ubusesenguzi bwimbitse dusesengura amakuru anyuranye muri politike umutekano ubukungu ubuzima ibidukikije imibereho y'abaturage n'ayandi kurikira ikiganiro ubusesenguzi bwimbitse buri wa gatandatu isamu ya kugira saa tatu za mu gitondo iki kiganiro twongera kukikugezaho kuwa mbere isamu ya z'umugoroba kugera saa tatu kuri Energy Radio 88.8 FM ubusesenguzi bwimbitse.